turababwiriza bisezerano rishya kandi isezerano ry'umwuka ntabwo turabigisha bisezerano rishingiye ku nyuguti hanyuma rero ubwo nukuvuga ngo twahuje umudivantiste pasteri paze wowe uri umuki gende umukristo ni umwigishwa wa Yesu Kristo uri umwigishwa wa Yesu Kristo gusa niyo dini ryanjye aha bivuga ngo nta dini na rimwe ubarizwa muri ifite izina runaka ubundi ye mu dini ryanjye buriya pa programu y'umwijima no kugira abantu bose bahinduke amadini ariyo bahinduka amadini babicyo twita organized religion iyo bayo organized cyangwa religion organize batakaza nemerere w'Imana kuko abitwa mu Kinyarwanda banyira mu guhashashi bahita baboneka opportunists bahita baboneka kugira ngo bari bayobora bya bintu n'ibintu bigatakaza umuntu ibiro twarabyanze ariko twarushijwe imbaraga usanga idini ryose rigomba kwiyandikisha rikagira ubuzima gatozi rikitwa itorero ubundi bari idini kandi ariko mu by'ukuri bari idini n'urutabinya kuko idini ja bedini riva mu cyarabu bivuze inzira abantu bambwiraga icyo kibazo ngo nzakikubaza ntukivuga uburyo ukivuze ubu nibwo bisobanuye neza mu buryo bwumvikana yes ukuvuga ngo abantu barakumenya Eric uvuga iki kubirebana n'amategeko n'isabato tuzi ku isabato iri muri amategeko 10 nkuko mwebwe abadivantisi muvuga ngo yaharatuwe n'urutoki rw'Imana ku bisate bibiri by'amabuye Imana yahaye Mose mukagaruka nyine mwerekana ko nyine ayo mategeko ni amategeko atavuguruzwa adahinduka ibyo pasteri yigeze kuvuga ngo isabato yatangiriye ngo yahawe abayuda ahubwo isabato yahawe umuntu reka dushibara hanyuma dukomeze kuko ibintu kubyinjiramo uri umuntu wa kamere biraruhagije kadusenge imana data amategeko afite ibintu bitatu by'ingenzi atwigisha kandi tuvuga amategeko twebwe ntabwo tuvuga amategeko 10 iryo sezerano ryari umushorera icya kabiri rikongereka igicucu kibyagombaga kuza naho umubiri wabyo ukaba ufitwe na Kristo none yaraje icya gatatu rikaba ryarashyiriweho kubera ibicumuro kugeza ryari isezerano rya kera ry'amategeko ritwisha amategeko yuko amenyekanisha icyaha icya kabiri isezerano rya kera ritwereka amateka ajyanye n'umuteguro w'agakiza icya gatatu ritubera akabaruri abari hawe uburyo batanejeje Imana navuze amategeko amategeko rero ubwo nimwe mu yisi sezerano niyo mpamvu wabajije ikibazo uti ubwo mutugaruye mu by'amasezerano sezerano rya cyane sezerano rishya nutangira gusaba ibya 10 n'amaturo ubusubiye mu isezerano rya kera kuko umuntu nasaba amaturo kandi akavuga ati mu isezerano rishya agasaba n'ibya 10 yajya kubwira akakubwira maraki uko ufite umuvumo kuko utatanze ibya 10 abagushubiye mu isezerano rya kera ibyo ni uruvangitiranye umbabare nkubaza ubundi tubaza nka tubiri yego ririya sezerano uvuze rya muri kuva 19 yego ritangira ryari rirangwa n'iki isezerano rya kera rirangwa umwihariko waryo ariko bibiri heke ni ibihe imana mutegeka ni ibihe turabibona mu isezerano mu mategeko ya Mose anga jewe abenshi mu badive kandi ukomokamo niyo mpamvu giye ntagira aho nkomoka mu madini so leaning zacu za madini ziraduhombye jewe nzi abadive tuganira nabo batari Eric ubundi aba Yehova bavuga ngo ntabwo bavuga isezerano rishya risezerano rya kera bavuga ngo isezerano rya Giheburayo n'isezerano rya Kigiriki bibiri ravuga ngo umuntu nabavuga ijambo ry'Imana ntagashyiri yitwikirize ku mutwe wari umuntu w'umugabo ariko abasengera ise n'abandi bose babwiriza bati ntabwo bafite ibihiza ku mutwe bigera hirya n'ibiki byose byabambaye that is denying the New Testament bishop riva none mu gihe mu Kigiriki rivuga episkopi epi ni hejuru ikintu kiri hejuru ikindi esikopi ni ukureba niyo mu cyongereza bivuga neza ngo ni overseer wa wundi ureba nk'umuntu urebera abahinzi bishop ntabwo rero twabyanga ariko ni titiri ijyana na responsibility ntabwo umuntu ushobora kuba afite umugore we n'abana babiri mu nzu ngo yabaye bishop umugore amuha abaye pastor ibyo ntabwo biri mu badive ariko biri muri bandi ba divino bafite icyabo cyago umuntu yaba yareba ni ukwizera Kristo n'urukundo niyo mategeko abiri y'Imana kandi amategeko aya ngaya ashimangirwa n'umwuka wera kuko uyitondeye aya ngaya niwe uhabwa umwuka wera kandi uwo mwuka rero tumuhawe nibwo tubona rwa rukundo rwa rundi rwavuzwe mu isezerano rya kera ni gute mugaruka ku itegeko ryitwa isabato niba Yesu ari ubyivugiye nyirubwi ni n'umwe Pawulo uri kongeka bigaragaza ko urukundo ruba rushoboje amategeko yose iyo warugize Eric cyo mukundira we arakurikira ariko kandi ni akwiye no kwakira igishya ntagire ubwoba kikazadufasha twese nanjye niko nari imeze ariko iyo tugeze ku ngingo y'isabato muri ariya mategeko 10 ikibazo mbona aribwo kivuga ni ikibazo kiremereye cyane ntabwo numva impamvu isabato irobanurwa mu yandi mategeko ya yandi 10 jewe nuko isabato itegeko rya kane rifata mu buryo bari batarifatamo ikintu kimwe navuga pasteri uyu wongera usuzube neza kutari ikigande ku bijyanye n'itegeko rya kane ry'isabato yego abona uri ikigande icyo nsaba Iron TV isabato njyewe ikinyibutsa ni identity yanjye ari jambo avuze kandi rikomeye aravuze ngo satani were arwanya isabato kandi za Amerika ko nanone kugarura isabato kuba ari iyobora ari ukora kwa satani ngo n'ubundi kwakoraga mbere isabato y'umubiri ikaba ari ruta isabato y'umwuka okay ari nayo mpamvu ariho ruzingi abanyamadini ndabasaba kugira ngo tubitekerezeho tuvugurure imikorere w'igihe kirarangiye Yesu agiye kuza rero azasanga nta na kimwe tugize dukora habe na kangana mara mu murimo Azawa,
afite ingororano yo guhema buri wese guhana n'imirimo yakoreye hano ku isi nawe nshuti yanjye aza kwabikikamba amahoro kuri wowe nshuti muvandimwe ubana natwe ibihe byose ukurikira ubutumwa butambuka kuri Iron TV shakiro ry'ubutumwa bwiza bwa bw'Imana turagusuhuje kandi tukwifuriza amahoro y'Imana aho uri hose Imana igwe kukubwa neza uyu munsi rero turagarutse nkuko bisanzwe mwabimenyereye mu kiganiro cyacu menya nibi ubushize twabasezeranije ko tuzakorana ikiganiro na Pastor Musina Eric kubirebana n'amategeko n'isabato gira ngo murabizi ko twari turi muri introduction bituma none ihinduka ikiganiro kinini cyane tutadusubika tubabwira ko noneho tugomba kugaruka noneho dusobanura ku mategeko n'isabato uyu munsi rero nagira ngo nkubwire ngo tugufitiye ibintu biryoshye aka kanya nagusaba ngo niba utakora subscribe ikore kandi urangiza kumva ikiganiro udufashe kugisharinga ku bavandimwe inshuti n'imiryango ubutumwa bwiza bukomeze kugera ku mpera y'isi Imana iraguha umugisha kandi nubikora reka twakire Pastor Musisi kugira ngo abasuhuze hanyuma na Eric arakurikiraho ariko rahinda abasuhuje mu izina rya Yesu mugiye amahoro y'Imana ya ndabashuhuje mpereye kuri Eric umuvandimwe Imana imuhe umugisha mugire neza mbone umwanya wo gusuhuza rero mwamwe abakurikira abayobora Iron TV nkuko tusari tubibashimira kubw'umurimo mwiza mukora kugira ngo aharaho hagire bwo mu bumenyi bukenewe abantu bashobora kuba bagirirwa umumaro cyane cyane abafite ishyaka ryo kujya mu mwijuru ari bo bwami bw'Imana bwaduteganyirijwe nkabibashimira rero nkabona umwanya rero wo gusuhuza abumva urimi rw'ikinyarwanda b'ingeri zose n'amadini yose abari abanyarwanda bwite bakavukire n'abarwize nk'ururimi bari mu Rwanda abari hirya no hino mu karere k'ibiyaga bigari abari hirya no hino kuri uyu mugabane wa Afurika abari hirya no hino bindi migabane abari hirya no hino mu birwa bikikijwe n'amazi magari mwese ndabashuhuje muri no gusuhuza abavandimwe bacu dukunda twumva ururimi rumwe aribo Barundi turabakunda cyane twishimira yuko dufite inshuti ndetse n'intwari cyane mu kwizera muri bo bakabiri n'abanyamurenge n'abacu basangiranye nabo hafi ururimi bumva ururimi rw'ikinyamurenge nk'ababembe n'abatabwa n'abanyindu n'abarega n'abafurero murakoze cyane rero tutibagiwe rero bene wacu bo muri Kivu y'amajyaruguru abarwanda fone baho mwese nkuko amoko yanyu ari turabakunda turabasuhuza bene wacu hakurya majyaruguru igihugu cyacu abafumbira abahororo n'abavandimwe mwese turabakunda turabashuhuje hanyuma tugasuhuza rero n'abahanga zabo hakurya y'Akagera muri Tanzania tugira tuti Imana ibahe umugisha kandi ibiganiro nibageraho bwa ubu cyangwa no mu gihe kizaza bizagire umurimo mwiza w'umwuka wera wo kubegereza Imana Imana ibahe umugisha rero turabakunda amen ya murakoze pastor najye nishimiye kugaruka kuri no kamera ya Iron TV kandi nishimiye kongera guhura namwe pasteri ndetse na Jari kumuyobozi wa Iron TV Imana ibahe umugisha nagiriye umugisha kuri mwe ko mwanyakiriye tugasangira iby'Imana kandi tugahereza n'abandi kugira ngo turusheho kunguka ibya Yesu yego nkwifurije umugisha Jarik mu murimo ukora Imana iguhe umugisha umunsi rero naje nambagendeye n'impano numvise kugira ngo urukundo rukomezwe ubushize nababwiye ko nanditse igitabo cyitwa igitabo kibumbuye igitabo cy'umuhanuzi Daniel okay. Pasteri yambwiye yuko ari umushakashatsi ku bijyanye n'ukuri kwirengagijwe ndetse n'ubuhanuzi mu buryo bw'umwihariko bw'isezerano rishya nakoze rero inyandiko inyigo ku gitabo cya Daniel cyo muri Bibiliya Daniel yagiye avuga ibintu byinshi cyane nzi yuko muzungukamo byinshi Uwiteka aba umugisha Umwami Imana abagirire neza kandi na Jarike ntabwo twamwibagirwa
aradufasha cyane uiteka guhire icyo gitabo ni cyiza Danieli ndamukunda nicyo gitabo nkunda muri bibiliya kuko gihuza isezerano rya kera n'isezerano rishya exactly niwe wabanje kuvuga ibya Yesu Kristo n'igihe n'amatariki agomba kuzaziramo ngo nzi ko muzunguka byinshi muri cyo hari nibazo byinshi twibaza iki kimenyetso cy'inyamaswa mubare 336 guhindura amategeko bya bindi tujya tuvuga byose Danieli yagiye abivugaho kandi nabigaragaje muri iki gitabo abadukurikira rero nabo ntabwo nabibagirwa kuko nabo ni inshuti zacu nibajya kuri Je na Yesu Ministry natanze impano burankunda gutanga impano natanze impano ku tariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere nk'ubunani uze kureba ka video nashyizeho kabifuriza mwaka mushya urebe muri description uraza kubonamo aka link karakugeza ku nyandiko na kandi gatabo gato nanditse ariko ntasohoye mu buryo buri printed bufatika ariko nako na gatabo keza bagasomye baragakunze ubwo namwe ndakabageneye witeka duhana umugisha amen Ya Eric turagushimiye cyane ku bw'impano duhaye kandi biragaragara ko nyine urukundo rumaze kugenda ruza kandi abana b'Imana nyine ubundi nyine nicyo gikwiriye ikindi twavuga nkuko mubitubwiye ubundi Aaron TV intego yayo ni ugufata abantu batandukanyijwe n'amadini ahubwo bakongera bagahuzwa n'ijambo ry'Imana akaba abakristo bose iyi niyo ntego hari abantu benshi bakunda kuvuga ngo kubera ko ngo aba dutumira bibasira amadini ngo tuba dushaka kugira ngo dushinge idini ryacu hoya no ahubwo turashaka ko ibyatumye amadini atandukanye abakristo bivaho ahubwo none uwo twese tukaba abakristo wawe n'ijambo ry'Imana aho uri hose ku isi tugahuzwa n'urukundo rwa Kristo hanyuma uyu munsi rero turagarutse mu kiganiro cyacu ubushize nk'uko twabibabwiye abadukurikiye twari turi kuri introduction y'ikiganiro cy'ambere cyabanjije bituma bihinduka ikiganiro kandi kira kiganiro kiraryoshye n'abadukurikiye bwa mbere barazagisangaho kiriho ariko uyu munsi tugarutse ku cyo twagomba gukora uwo munsi kirebana n'amategeko ndetse n'isabato amategeko n'isabato twibutse abadukurikiye kandi ko uyu musore mureba Eric n'umudivantiste arya ngo na itorero ry'umunsi wa karindwi inaha bavuga ngo mu Rwanda ariko nzi ko riri ku isi yose hanyuma rero ubwo ni ukuvuga ngo twahuje umudivantiste n'undi muntu paseri wowe uri umuki njye ni umukirisito ni umwigishwa wa Yesu Kristo uri umwigishwa wa Yesu Kristo gusa niyo dini ryanjye aha bivuga ngo nta dini na rimwe ubarizwa muri ifite izina runaka ubundi mu idini ryanjye genda umugaturika ku idini ubu niko nakubwira kuko iyo dini nabatirijwemo n'umwana uzi ko batuza kwa gahanga nkora nzi ko bimeze bityo hanyuma rero mpuye n'ubutumwa bwiza bwatumye mbyarwa n'umwuka wera ubwo ngubwo mbarirwa mukuru wa ruhande mbarirwa mu bakompate kote gusa ntabwo twebwe twakira uko twize ntabwo twaze twahagurutse turi dini ibyidini nabibonye ubu ngubu cyane cyane muri ano mayeri yo kwandikishwa bakabandika kabaha ibyangombwa mukagira ibiki mugahinduka idini ko buriya programu y'umwijima no kugira abantu bose bahinduke amadini kandi iyo bahindutse amadini babe icyo twita organized religion iyo babaye organized cyangwa religion organize batakaza umwemerere w'Imana kuko abo two mu Kinyarwanda banyira mu guhashashi baraboneka bahita baboneka opportunists bahita baboneka kugira ngo bari bayobora bya bintu n'ibintu bigatakaza umwemerere ibiro twarabyanze ariko twarushijwe imbaraga usanga idini ryose rigomba kwiyandikisha rikagira ubuzima gatozi rikitwa itorero ubundi riba ari idini kandi ariko mu by'ukuri riba ari idini na n'urutandinya kuko idini ijambo idini riva mu cyarabu bivuze inzira ubu rero n'abayira ari menshi karatumvikana ayobora abantu sinzi aho baganisha twebwe rero tukavuga ngo turi abigishwa ba Yesu Kristo niyo mpamvu ngiye ntavuga ngo iyo ugiye ku idini ntabwo mvuga ngo ni umurokore cyangwa ni umupantekote kuko igihe ntabwo mbariye ko pantekotism ni movement ntabwo ari idini yo kugarura ibintu ku murongo nyabantu bizere ngo Imana yabishatse ariko ubu byaranzwe abapantekote bazakura tade peri ni idini kandi kuko nibyo kuko yabaye organized n'andi madini nayo yatangiye atyo none yabaye iki nayo yabaye organized aho karagaciyemo wenda byo gutwara umwanya ariko gihe nukomeze
ahubwo icyo kintu uvuze ni ikintu kiza cyane kuko abantu bagiye bagira amatsiko menshi paze igihe cyose twabaniye abantu bambwiraga icyo kibazo ngo nzakikubaza ukivuga uburyo ukivuze ubundi bwo bisobanuye neza mu buryo bwumvikana no kuvuga ngo abantu barakumenya uri umwigishwa wa Kristo abigishwa ba Kristo rero bari ku isi yose ntago bagira idini babarizwa ubwo urumva rero ni ya ntego ya Iron TV nuko twese tuba bigishwa ba Kristo bayoborwa n'ikijambo ry'Imana rivuga hanyuma tukagirana urukundo uyu munsi rero katugaruke kuri isanganyamatsiko yacu irebana n'amategeko ndetse n'isabato uyu munsi twajyaga duhera kuri Pasteur reka duhere kuri Eric Eric uvuga iki kubirebana n'amategeko n'isabato tuzi ku isabato iri muri amategeko 10 nkuko mwebwe abadivantisi muvuga ngo yaharatuwe n'urutoki rw'Imana ku bisate bibiri by'amabuye Imana yahaye Mose hanyuma rero mukagaruka nyine mwerekana ko nyine ayo mategeko ni amategeko atavuguruzwa adahinduka ari naho mujya mutubwira yuko ngo benshi bakunda kwigisha yuko cyane ngo n'abaporoso nakwigisha yuko ngo ayo mategeko yakuweho ariko mwe mukavuga ati hoya amategeko yakuweho ni amategeko y'imihango ari naho mubigaragaza mu Bakorosayi ngo ni amategeko y'imihango ariko amategeko yaharatuwe n'urutoki rw'Imana ayo ngayo yo n'ubu aracyahari hanyuma muradusobanura rero mu bihuze niyo sabato ngira ngo ni wo murongo twa turimo twaganira byinshi tuganira ku buntu n'amategeko mugenda mubihuzaho uyu munsi none tugeze ku mategeko n'isabato ni karibu ya urakoze erega ndumva ibyo nakavuze byose wabivuze ariko ni byiza amategeko y'Imana rero twayatinzeho twibaza ese afite agaciro kameze gate ese ababyawe n'Imana ntabwo bagomba gukomeza amategeko ibyo tumaze kubikorera ibyigiri biganiro bigera kuri bibiri uyu munsi rero reka twivugire ku mategeko nkuko wari ubivuze ikintu cya mbere mbanza kuvuga ku mategeko kuko amategeko yabayeho na mbere yuko Sinayi ibaho ashaka kuvuga kuri icyo maze kuvuga cyuko yaharatuye ku bisate by'amabuye cyakabaye kureka nkukosore ntabwo ari twe tubivuga ngo abadivanisi baravuga ngo yaharatuye ku mabuye ngo ni bibiri yibivuga iki nicyo kintu cyatumye nza ngo ibintu bye kwitirirwa n'abantu murabyitirizo systeme nkuko Pasteur akunda kuzivuga kandi ari Imana yabivuze kubera iki ni Imana yavuze ni bibiri ubwayo yabivuze keretse niba tutemera ijambo ry'Imana kuri iri jambo ry'Imana rikaba ari ry'abadiventisi munsi wa karindwi ariko niba ari ijambo ry'Imana kino gitabo nicyo turi bwifashishe tubivuga nanifuje ko iby'abadive byazaza mu ni topic yabyo ubanza twarabivuze ubushize ko iby'amadini ryenda twaza gukora ikiganiro ariko reka twivugire bibiliya amategeko y'Imana rero yabayeho na mbere ya Sinayi duhereye mu itangiriro igice cya kabiri igice cya mbere kitubwira iby'irema sibyo ugonje muri amategeko 10 kuko wamaze kubisobanura amategeko y'imihango amategeko yaratuwe n'urutoki rw'Imana reka twitindire ku mategeko 10 duhereye mu itangiriro igice cya kabiri atubwira ngo Imana iruhuka ku munsi w'isabato ku munsi wa karindwi iwita isabato iraweza iha umugisha abantu nk'ibyo Pasteur yigeze kuvuga ngo isabato yatangiriye ngo yahawe abayuda oya ahubwo isabato yahawe umuntu akimara kuremwa icyaha kitarabaho amategeko ntabwo yajeho kubera ku cyaha kije ayo mategeko nacyo gituma nyine ubushize twabivuzeho tuvuga iby'imico y'Imana kamere y'Imana ariko mushyiramo akantu katumye nifata akavuga ngo Imana itwarwa n'ayo mategeko oya ariko ayo mategeko yahozeho yamye ari constitution y'ubutegetsi bw'Imana ntanze isabato ko Imana yatanze isabato ku mitangice cya kabiri nujya kureba igitangice cya kane hazatubwira iby'igitekerezo cy'abahungu ba Adamu abana babanje kubaho ku isi bavutse bwa mbere Adamu yabyaye Abeli Kayini arongera abyara Abeli ikibazo cyaje kuvuka ntaza kwinjiramo Kayini yica Abeli Imana yarababaye cyane ndetse iza kubaza Kayini ngo amaraso ya mwene so ari hehe amaraso ya murumuna wawe ari kuntakira bivuze ngo itegeko ryo kwica naryo ryari rihari sibyo dushobora no kureba kuri no kugusambana turebye nk'ibintu byatumye isi ya mbere yo kwano wirimbuka
ngo nuko ahabayeho kwivanga ku rubyaro rw'Imana n'urubyaro rw'abantu hajemo gusambana turebye ibijyanye ni Sodomu ni Gomora icyaharimbuye icyambere ni bwa busambanyi na bwa butinganyi pasteur yatubwiyeho ubushize igihe twasomaga mu rwambere rwa Timote gice cya mbere ayo ni amategeko y'Imana sinayitarabaho igihe turi gusambana ubushize navuze mu kigisho muri video ya mbere twagiranye navuze kuri Yosefu Yosefu wagiye mu Egiputa hatabaho kuramya Imana Mose ataravuka ariko nawe azirikana itegeko ryo kudasambana kwifata ko hari byagenewe umuntu binyuze muri gahunda Imana yashyizeho bivuze ngo ya mategeko yarahari ntabwo twabitindaho igihe rero cyarageze ubwoko bw'Imana bujya mu buretwa bw'abanyegiputa bamaze imyaka 400 uko bagiyeyo abantu b'Imana basomisha mu cy'Imana barabisobanukiwe yuko abavandimwe ndetse n'umuryango wose wa Yakobo basanze Yosefu mu Egiputa igihe cyarashize bwa bwoko buragwira bushyirwaho agahato Imana yumva gutaka kwabo ibavana hehe bavana muri Egiputa ibibajyanye gusubira mu gihugu cy'isezerano yasezeranije basekuruza babo aricyo cya Kanani bageze muri Sinai kuri Sinai mu butayu Imana yongeye kubibutsa yongeye kubibutsa amategeko yayo kuko na amategeko akomeye amategeko y'agaciro gakomeye cyane icya mbere tugomba kwitaho nuko amategeko abisire bayibutse ntabwo bayibukijwe bari mu Egiputa ibi bintu byumvikane neza nacyo twatinzemo mu biganiro bishize ntabwo amategeko y'Imana ahabwa abantu bari mu Egiputa ngo bagerageze kunoza imico yabo ngo bemerwe n'Imana ahubwo amategeko y'Imana ahabwa abantu bavutse ubwa kabiri niko biri byita kuvuka ubwa kabiri kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe noneho rero abo bantu nibo bahabwa amategeko bamaze kuva mu Egiputa y'ibya ntabwo bagitwarwa na Farawo umutware w'umwijima ahubwo batwarwa n'Imana iyo bageze mu butware bw'Imana rero mu ngoma y'Imana ingoma y'Imana ifite amategeko kandi ayo mategeko ntakuka nkuko wabivuze ijambo ry'Imana ritubwira yuko aya mategeko yanditswe n'urutoki rw'Imana yandikishije urutoki rwayo kandi ntabwo yanditswe ku mpapuro cyangwa ibibabi ahubwo yanditswe ku mabuye sibyo ibyo byose numva bifite agaciro gakomeye cyane ko kuzirikana cyane aya mategeko rero yakomeje kuba igipimo cy'urukundo abantu b'Imana bayikunda niba dukunda Imana koko niba twishimiye ubutegetsi bwayo niba twishimiye ubutware bwayo kubahiriza amategeko rega ni ibintu binumvikana kuko no mu buzima bwite bw'isi abantu basabwa kubahiriza amategeko y'igihugu barimo abantu basabwa kubahiriza amategeko ya government ibagenga ubwo rero niba abantu b'Imana bagengwa na guverinoma y'ijuru biteguye kubahiriza constitution y'ijuru itegeko nshinga ry'Imana rifite ingingo 10 izo ngingo 10 zanditse mu kuva gice cya 20 kwereye ku murongo wa mbere ku murongo wa gatatu kugeza wa 17 murongo wa mbere w'utwibutsa yuko ayo mategeko yahawe abantu ko yakwamaze kuva mu Egiputa uhasomi haraza kubikubwira havuga ngo nduwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa imaze kubibutsa icyo iratangira yavuga ngo ntukagire izindi mana mu maso yanjye ntukiremere ibishushanyo bibajwe ntukavugira ubusa izina ry'Uwiteka wibuke kweza umunsi w'isabato ujye wubaha ababyeyi bawe ntukice ntukibe ntugasambane ntugashinje ibinyoma mugenzi wawe ntukifuze kuko ibyo ngibyo ari byo bigenga population y'ijuru ndumva rabo nabangarukiye gato kugira ngo ntaza kwiharira ijambo impamvu twatangiye tuvuga kuriya nuko nyine ari ikintu umutsindagira cyane impamvu dusa nkaho muri context tubivugamo dusa nkaho tubibitirira kuko mu gitsindagira cyane ariko mu byukuri bibiliya yo niho byanditse biri muri bibiliya hanyuma tukiraho pastor ndibwira ko sinzi niba muri bugaruke ku byo mwagiye muganira ndumva Eric binavuze bisaba ko hari mugaruka ku mirongo yose mwagiye muvuga hanyuma icyo nakubaza ndagira ngo mbere yuko wenda mujya mu isezerano rya kera nk'uko ingu yabitweretse ko amategeko Imana ya na mbere hose yarahari mbere yuko iyaha Abisiraheli
ndashaka ko iki kintu mukidufasha mudutandukanyirize isezerano rya kera n'isezerano rishya bihurira hehe kugira ngo tubone uko twinjira ku tuze kujya no kuri isabato ukiri muri amategeko ya murakoze hari twasenze nyabwo turasenga reka dushibara na nyuma dukomeze kuko ibintu kubyinjiramo uri umuntu wa kamere biraruhagije kadusenge bara data uhoraho mana yakubo turagushimye muri Yesu Kristo tugiye kuganira amagambo akomeye ajyanye n'ubugingo turinginga yuko umwuka yari ubuganza muri twe ahishura iby'ukuri atuyobore mu byo tuvuga aduhe kwihangana kugaragara neza haba mu imbere yawe n'imbere y'abantu bose mwami rero dufashe kandi utsindishirize ikiganiro cyacu kibe cyiza kibe cy'amahoro kandi cyungura abacyumva cyo kubika impaka gusa zizana ibibazo nkuko twabibwiwe ahubwo kibifashe abazacyumva bose tubyambarije mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu amen. All right sa arumbaje rero kuri ibyo bintu arakantu ushaka kuvuga none nakavuze inyigisho zose duhabwa arizo dutandukaniraho nk'amadini menshi cyane kandi ndavuga amadini yashingiye kuri bibiliya ibyo impaka zose tugira ziva muri bibiliya n'ubundi ubushize sinzi n'abaraha n'abaraha nabivuze ubundi hagomba kuba ibintu bitatu hagomba kuba umuntu hagomba kuba ijambo ry'Imana ariko kiruta byose hagomba kuba umwuka w'Imana kuko umwuka yadahari ngo abantu barayoha iyo mpamvu hazi imyuka igize igafata bibiliya ikayigisha yamara kuyigisha abantu bakayoha Pawulo umuntu w'Imana yavuze ku byerekeye abafarisayo n'abayuda muri rusange bari bategereje kuza kwa Yesu kandi ngo bajyaga babyigishwa mu byahanuwe ngo buri sabato uko bateranaga ariko yaraje ntibamumenye kugera naho bamubamba ibyo rero ni ikimenyetso kigaragaza ko umwuka ari ikintu gikomeye cyane ku bintu bijyanye n'Imana rero nukurikije umuvandimwe uko avuze ibyo bintu by'ukuri ntabwo nabihakana byo yavugaga ese ntiburi muri bibiliya ahubwo icyo tuvuga cyagoranye ni interpretation y'ibintu wavuze uti mutsindagira yes twe dutsinda mu isezerano rishya Pawulo asobanura yuko twebwe turi ababwiriza isezerano rishya ry'umwuka turi ababwiriza isezerano ry'inyuguti aha ngaha rero afite icyo ashaka kuvuga kandi umwuka atwibutsa kandi atubwira ko mu gihe cya Pawulo nk'uko twabibonye mu akaga yari afite kwari uko guhangana n'abayuda bigishaga ibintu kandi nabo bari barizeye ubyumve neza kuki se batahamanyaga batumvikanaga na Pawulo nuko ikibazo bari bafite umwuka wabo we Pawulo afite ubutumwa yari yarahawe kugira ngo abwire abantu niyo mpamvu yavuze ati ibyo binyuranye n'ubutumwa bwiza bw'ubwami nahawe suko ibyo bigishaga ntabwo yari abiyobowe kubera ko we yari asanzwe ari umufarisayo kandi ari mu itsinda ryarushaga ayandi matsinda gukomeza iby'idini ry'abayuda bishingiye ku mategeko ese yahinduwe n'iki kugira ngo hatangire ahangane nabo nuko yabanye na Kristo indi myaka itatu bahuriye mu butayu bwa Arabia amwigisha ibitangaza bikomeye abanyuze no mu majuru kubugeze no mu ijuru rya gatatu ariko ibyo yabonye ngo yarabizigamye aha rero tuzaza kubitubwira tuba twarasaze kuko bireza urwego rwacu noneho nkashaka kuvuga ngo dukwiriye gutekereza neza tukareba aha ngaha muri urwandiko yandikiye abikorinto ngira ngo ubushize nabo twarahasomye aravuga ngo ibyo umurongo wa kane rero duhera kuri umurongo wa gatatu igice cya gatatu urwandiko mu rwa kabiri aravuga ngo ibyo nibyo byiringiro twiringira Imana ku bwa Kristo si uko twihagije ubwacu ngo dutekereze ikintu cyose nk'uwo hari twe cyaturutseho ahubwo tubashishwa n'Imana cyo ni ikintu gikomeye cyane iyo Mana tubashisha rero niyo yatubashishije kuba ababwiriza b'isezerano rishya bataraba inyuguti ahubwo naba umwuka kubera iki se kuko inyuguti yicisha naho umwuka
akabahesha ubugingo. Amina. Ahangaha twebwe abisezerano rishya twigisha ubutumwa bw'umwuka. Muri yatubashije kuba ababwiriza bisezerano. Turababwiriza bisezerano rishya. Kandi isezerano ry'umwuka. Ntabwo turabigisha bisezerano rishingiye ku nyuguti. Kuko abigisha iyo nyuguti barahari. Abayuda banzise Yesu kwanga Yesu bakanamubamba ntibangaga n'iri sezerano. Ntabwo ryabahawe. Niyo mpamvu baciriweho n'iteka mu mwaka wa 70 nyuma y'ivuka rya Yesu Kristo. Umugaba w'ingabo za Roma witwaga Titus araza arabicara batsemba abandi batwara bunyago. Bibiliya ivuga yuko ari igihe cyo guhora inzigo. Rero ni igihe cyo guhora inzigo kuri ubwo bwoko kuko bwanze ukuri. Hanyuma rero natwe nicyo kibazo cyo dufite. Satani ashaka kutugarura hahandi. Tugomba rero kuba abigisha cyangwa ababwiriza bisezerano rishya ry'umwuka ritari ry'inyuguti. Aha rero turimo ubwo n'abatuvuga iby'isezerano rishya batwumviriza ntabwo tuvuga iby'amategeko. Amategeko afite ibintu bitatu by'ingenzi atwigisha. Kandi tuvuga amategeko twebwe ntabwo tuvuga amategeko 10. Tuvuga isezerano ayo mategeko akubiyemo cyangwa ashingiyeho. Niyo sezerano rya kera. Yesu yavugaga abayuda ajyaga ababwira ngo ahantu henshitse hamwe ngo ariko mu mategeko yanyu handitswe ngo. N'igihe bashaka kumwicara babwiye baramubwira ngo ufite dayimoni. Yaravuga ati mategeko yanyu handitswe kuri mugeze nk'uko wikunda none murashaka kunyica. Amategeko yanyu ntabwo yamurebaga amategeko yabo. Kandi bayahawe kugira ngo muri yo bakiriye gukiranuka bakiranuke bakora ubushake bw'Imana. Ariko niyo mpamvu Yesu atabibahoye. Petero igihe yandikaga mu magambo icyo cya gatatu cyo byakozwe n'intumwa amaze kuzura amaze gusabira ikirema we na Yohana kimaze guhaguruka no kubandaduka yabikora imbere y'urusengero. N'ubuntu bw'Imana bwabikoze. Yaravuga ati ibyo mwakoze n'abayobozi banyu ntabwo ibyo Imana yarabyirengagije. Ariko none Imana irashaka kugira ngo mwihane kugira ngo muhindukire ibyaha byanyu bibabarirwe. Urumva ayo ni shansi yari bahawe. Niyo mpamvu atabahoye iby'isezerano rya kera n'ibyo bakoze byose. Icyo yabahoye se ni iki? Ni uko ukuri kwari bategereje kwasohoye nk'uko Mose umuntu Imana yari yaravuze muri Itegeko kwa kabiri 18:18 kugera kwa 20:20 yuko hazaza umuhanuzi umeze nkawe kandi Imana izashyira amagambo yayo yayo mu kanwa k'uwo nguwo kandi utazumvira uwo nguwo azakurwe mu bwoko bwe. Yavugaga kuri Yesu kandi akavuga n'isezerano rye. Bityo rero icyo dushaka kuvuga ni ikihe? Ni icyo ngicyo kugira ngo abantu bacyumve isezerano. Rero ikibazo cyawe uravuze uti ese isezerano rya kera n'irishya bitandukaniye he? Nicyo kibi cyari ikibazo. Mu by'ukuri byose ni umugambi Imana w'agakiza ariko buri mu bice bibiri. Hari ibice byagenewe hari isezerano bamwe bita isezerano rya Mose. Mose si warizanye n'Imana ari muhaye ariko icyo rigamije ryari umushorera rikongera rikaba n'igicucu kibyagombaga kuza. None se iyo umuntu arambagije umugeni uwo mugeni akamukwa mu Kinyarwanda tufite ibyo twita gukwa tukaba ibyo twita gusaba hakabaho gutebutsa hakabaho gukwa hakabaho no guhekerwa. Iyo umugeni yageze mu rugo rero ya gahunda yose birangiye hakabaho gahunda nshya y'urugo rushya rwubatswe. Icyo kimwe ni isezerano rishya. Biravuga ngo isezerano rya kera ry'amategeko ahangaha abagenda bakura mu 10 nayo tukavuga yuko ari uburiganya ni isezerano ryose. Cyakora ndemera ko rishingiye kuri ya mategeko angahe 10. Noneho ibindi byose bikongeraho. Niyo mpamvu ryitwa isezerano ry'amategeko. Iryo sezerano ryari umushorera. Umushorera utugeza kuri Kristo. Iyo ni icya mbere. Icya kabiri rikongera rikaba igicucu kibyagombaga kuza. Naho umubiri wabyo ukaba ufitwe na Kristo none yaraje. Hanyuma rero nkongera nkavuga ngo icya gatatu
rikaba ryarashyiriweho kubera ibicumuro cyo ni cyagatatu na nari nibagiwe kugeza ryari se kugeza ryari kugeza igihe urubyaro rwasezeranyijwe ruzaboneka iyo dupfuye bino bintu bijyanye na Bibiliya no kutamenya kwigisha no gusobanura kugira ngo abantu tumenye umugambi w'Imana uko wakabaye muri rusange iyo twigisha isezerano rya kera riradufasha kuko ririmo ibintu bitatu by'ingenzi icya mbere isezerano rya kera ry'amategeko ritwisha amategeko yuko amenyekanisha icyaha icya kabiri isezerano rya kera ritwereka amateka ajyanye n'umuteguro w'agakiza icya gatatu ritubera akabaruri abari hawe uburyo batanejeje Imana n'ingaruka zabagezeho mu kutayumvira iyo ni ibintu bitatu by'ingenzi aha noneho ngiye ku byindi ntabwo nabura gusoma amagambo dusanga mu Baheburayo igice cya munani murongo wa cumi na gatatu byavuze n'Uwiteka noneho nawe Uwiteka afite ibyo yavuze turi mu murongo wa cumi na gatatu uravuga ngo ubwo Uwiteka yavuze ati isezerano rishya ibyo bigaragaza yuko yashajishije irya mbere ubona Uwiteka yavuze ntabwo ari igihe ubyadukanye kandi gishaje kikaba gikuru kiba cyenda gushira byumvikane ko itegeko iri sezerano rya kera Imana niyo yarishaje ntabwo ari giwe niyo yarishajishije kugira ngo abantu barebe irishya ariko irishya icyitonderwa rigomba kujyana n'urubyaro rw'Imana aha niho njya mbwira nigeze kubwira abapastori ngo nokajye basezeranya abantu bo mu madini bakoresheje Bibiliya isezerano rishya kandi atari iryabo uzabwira umuntu ngo ukunde umugore nk'uko wikunda kandi ari igikoko uzabwira umugore ngo ujye wubaha umugabo nk'uko wubaha Kristo kandi Kristo atamuzi nuko umuhemukira biriya byahawe urubyaro rwabyawe n'Imana abanyamadini ndabasaba ibintu tubitekerezeho tuvugurure imikorere tw'igihe kirarangiye Yesu agiye kuza rero azasanga nta na kimwe tugize dukora habe nakangana amara mu murimo we twaradankanye twasubiye muri ibi bibi rero icyo Imana ishaka ibi bigiye twe tuvuga ni iby'urubyaro rw'Imana iyo umuntu atigeze abyarwa n'Imana akaba yarabyawe n'idini abameze nka Nikodemo buri gihe arafuragurika Nikodemo yabajije Yesu ngo se byashoboka yuko umuntu yongera akabyara Yesu aratangara akabyarwa ubwa kabiri akagisoreza ese yasubira mu nda ya nyina cyari ikibazo cy'ubwenge ariko kandi akeneye kugera ku rwego ruhanitse kugira ngo yumve ibyo Kristo yamubwiraga Yesu aramubwira ati ni ukuri ikibyawe n'umwuka kiba ari umwuka n'ikibyawe n'umubiri kiba ari umubiri abantu bo mu gihe rero bakiri ab'umubiri ba kamere kubabwira iby'isezerano rishya birabagora niyo mpamvu umugambi dufite ni ukwigisha tubwirize isezerano ry'umwuka kugira abantu baryumve neza bive bye kuvangirwa iyo uvangavanze icyo bita tradition imihango yashinzwe n'amadini ukabizana cyangwa iby'inyigisho zashyizweho ubugura utuma abantu bavutswa kuzahabwa umugisha Aburahamu yasezeranyijwe rwose ariwo mwuka wera w'Imana rero ndabona mwene data ashabye yavuga reka njyewe nkarangiza avuga amategeko amasezerano ni abiri ariko aya masezerano nubwo ari abiri akubiye umugambi w'Imana w'agakiza ndangize vuga ngo isezerano ryo ku musozi wa Sinayi ryakomejwe n'amaraso y'inyamaswa avanzwe n'amazi Mose ayamujagira ku bantu baraho ababwira batera amagambo ati nama reso akomeza isezerano muhawe isezerano rya kabiri ryo rifite amaraso yihariye ni rya Yesu Kristo ubwo yabwiraga abigishwa be ati nimwendiki mukinywereho mwese aya n'amaraso yanjye avira ku bwa benshi kugira ngo abicunge ubugingo bwanyu yise abiva mu kanwa ke ngo yisezerano rishya aka niho kanwa uyu nguyu yavuze ngo ubwo Uwiteka yavuze niko ibyo Yesu yavuze ibyo Uwiteka yavuze nkuko tubibonye amagambo ya Kristo saye n'Uwiteka yamushyizemo nkuko yari yabivugiye mu kanwa ka Mose umuntu w'Imana nkaba rero nshaka gukurikiraho ngo humbugire ngo munca make kuko ntabwo nabivuga byose ibyo ni byo bimenyetso nibwira yuko
ayisezerano rya kera zitandukanye n'isezerano rishya kandi nkaba mbabangarira abantu bose bari muri Kristo Yesu kugira ishyaka ryo kubwiriza tukiraho Eric wowe umaze kutubwira yuko pasere uratubwiye uti ntabwo ari amategeko 10 gusa ahubwo isezerano ryose ni isezerano ryose ibikubiye mu isezerano rya kera ryose byose ni igitusano cy'amategeko utarubana mu mategeko 10 ngo yakuremo ubwo byose bikubiranyije hamwe none watubwiye uti ni isezerano ryo kuri Sinai yego ryakomejwe n'amaraso y'inyamaswa Eric we yatubwiye ati ahubwo no ayo mategeko iryo sezerano ryabayeho na mbere y'uko Yesu aza mu isi ahera mu itangira agenda byerekana ubwo ndagira ngo mbaze Eric niba paseri we avuze ati rero mwikuramo amategeko 10 yonyine ngo ibindi mubireke kuko byose bikuye mu isezerano Imana haye ishyanga rya Isiraheli ari naho nza kongera kubaza niba natwe abanyamahanga bitureba akabavuga ati rero ibyo byose ni inyamaswa n'amaraso y'inyamaswa yaba Imana yakoresheje hamya iryo sezerano none ukavuga uti rero uko byose no kuvakira na mbere yuko isaza byose ryari rihari kugeza n'uyu munsi riracyahari ubwo bivuga ngo Yesu yaje ahamya bira byose byakera ko n'uyu munsi tugomeza kubigenderamo noneho rero murakoze ntabwo nzi niba ari byo pasteur avuze niba avuze yuko isezerano ryakera ari amategeko n'imihango yakorerwagamo byose anza tari kwavuze jewe cyo shaka ndivugire uko mpariza ntabwo nje vuga uko byuva vuko bire yigisha nuko ngo isezerano ry'amategeko isezerano ryo kuri Sinai ryagiye rikura rihereye ku bitabo bitanu Mose yanditse igenda ryongerwaho ibyakozwe n'abahanuzi ibyo bavugaga n'amateka y'abisirayeli uko babagaho biriya birimo abami ibiki byose biriya ni amateka yabo noneho rero tubona uburyo iyo myaka 1500 bamaze bayoborwa n'iryo sezerano uburyo bo ntaho batandukanye n'abandi bantu bari abapagani bo mu isi ye ijoro ryo sezerano ryihariye n'imihango yaryo kandi iyo urisubiyemo ushatse kurisubiramo byose uko byakabaye ugomba kubikora kuko ntabwo ushobora kwifatanya n'isezerano rishya ry'umwuka ngo bikundi kuko niba uvuga uti igitambo cya Yesu cyasimbuye kuko nkuko tubyumvise isezerano ry'amategeko byari igicucu cy'ibyagombaga kuza ntabwo wavuga iby'amategeko n'iby'isezerano rya kera kandi ngo yibagirwe bya bitambo byatangwaga ntabwo wavuga ibyo ngo ukureho isezerano ry'abalewi ry'ubutambyi kandi amadini y'iki gihe n'ibyakoresha niriya myambaro ureba n'ingoro n'ibiki byo bambara abantu bayobozi b'amadini burya baba basubira kuri za efod kandi ibyo bintu ni foundation ya kera nutangira gusaba ibya 10 n'amaturo ubusubiye mu isezerano rya kera kuko umuntu nasaba amaturo kandi akavuga ati mu isezerano rishya agasaba n'ibya 10 yajya kubwira akakubwira maraki yuko ufite umuvumo kuko utatanze ibya 10 aba gushubiye mu isezerano rya kera ibyo ni uruvangitiranye bene nkawo bazana umuvumo ku bantu ngo bazana umugisha nkaba rero nshaka gusobanura ko tugomba kuba abahanga bo kumenya aho bitandukanye rero mbajije gutandukanye naho twe tuyoborwa n'umwuka abandi bakabirwa n'amategeko paseri n'ubundi turi kumwe arafata ya mategeko 10 n'ayandi mategeko tuzi kubundi mu iteroloji byinshi ariko ko amategeko yose yabise ba ari 313 hanyuma rero ubwo no kuvuga ngo hakubiyemo n'ayandi 10 hakoyongeraho ya mihango yose bisiri bakoraga iby'ibitambo ibiki byose byashushanyaga mesi yagomba kuzaza ubwo byose pasiya bikubiranyirije hamwe kandi icyabihamije ni amaraso y'inyamaswa ku musozi wa Sinai ariko wowe urabihakanuta ahubwo kuva kera kugeza n'uyu munsi Yesu yaje n'ubundi iryo sezerano rigihari ntacyari kuyeho ubwo ni ukuvuga ngo n'uyu munsi tugomba gukomeza kubigendera muri iki kibazo nakubajije ya urambeshyeye ariko ndahari ngo niregure ntabwo nge ndavuze isezerano navuze amategeko amategeko rero ubwo nimwe mu yisi isezerano niyo mpamvu wabajije ikibazo uti ubwo mutugabiye mu by'amasezerano isezerano rya cyane isezerano rishya nge siko mbibona ngewe nsobanukirwa isezerano rya kera nk'isezerano ryo kuri Sinai nk'uko yarivuze turisoma mu bya kuva igice cya 19 ndasoma mpereye ku murongo wa gatatu
Mose arazamuka ngo ajye aho Imana iri. Uwiteka ari kumusoza amubwira mutera amagambo ati uko bari kubwira inzu ya Yakobo ubu butumwa bari bwo ubwira Abisirayeli uti mwabonye ibyo nagiriye abanyegiputa kandi uko naramije mwe amababa nk'ayikizu nkabizanira murongo wa gatanu none nimunyumvira by'ukuri mukitondera isezerano ryanjye muzambera amaronko batoranije mu mahanga yose kuko isi yose ari yanjye kandi muzambera ubwami bw'abatambyi n'ubwoko bwera ayo aba ariyo magambo ubwira Abisirayeli murongo wa karindwi Mose araza ahamagara abakuru b'abantu abazanira ayo magambo yose Uwiteka yamutegetse munani abantu bose bamusubiriza icyarimwe bati ibyo Uwiteka yavuze byose tuzabikora Mose ashyira Uwiteka amagambo y'abantu iri ni ryo sezerano rya kera ari nacyo Pawulo yabyise mu Baheburayo isezerano ry'inyuguti sibyo abantu ubwabo bahamirije Imana ko bazasohoza ibyo Uwiteka azabategeka ariko icyagaragaye nuko mu mbaraga zabo batabishoboye ari nacyo Pawulo yakomeje kubibutsa mu nzandiko zose ko bidashoboka ko mu mbaraga zabo basohoza iby'Imana yabategetse Imana yatanze isezerano rishya rero dusoma muri Ezekiyeli igice cya 36 Ezekiyeli 36 ndahera ku murongo wa 25 haravuga ngo nzabanyanyagizaho amazi meza maze muzatungana bakureho imyanda yanyu yose n'ibigirwamana byanyu byose nzabaha n'umutima mushya mbashyiremo umwuka mushya nzabakuramo umutima ukomeye nk'ibuye mbashyiremo umutima woroshye kandi nzabashyiramo umwuka wanjye Ezekiyeli 36 uhere ku murongo wa 25 ngeze ku murongo wa 27 kandi nzabashyiramo umwuka wanjye ntume mugendera mu mateka yanjye mugakomeza n'amategeko yanjye mukayasohoza muzibera mu gihugu nahaye basogokuruza kandi muzaba ubwoko bwanjye nanjye mba Imana yanyu nzabarokora mbakure mu myanda yanyu yose nzameza ingano nzigwize kandi ne kubateza inzara iri ryo sezerano rishya ryahawe ubwoko bw'Imana ko Imana ubwayo izandika amategeko mu mitima yawe niryo pasiteri yaramaze gusoma nubwo atasomye amagambo abanziriza uriya murongo wa 13 yaramaze gusoma abayibura igice cya 8 arya no 8 aba igice cya 8 nge ndahera ku murongo wa 7 iyo rya sezerano rya mbere ryinonosora ntihajyaga kuba hakwiriye gushaka irindi kuko yavuze ibagayiti dore iminsi igiye kuza ni ku Uwiteka avuga ubwo nzasezerana isezerano rishya n'inzu ya Isirayeli n'inzu ya Yuda ridahwanye n'isezerano nasezeranye na basekuruza ku munsi nabafataga ukuboko nkabakura mu gihugu cya Egiputa kuko batagumye mu isezerano ryanjye nanjye simbiteho ni ku Uwiteka avuga murongo wa 10 nuko iri sezerano kuko iri sezerano ari ryo nzasezerana n'inzu ya Isirayeli hanyuma y'iyo minsi ni ku Uwiteka avuga nzashyira amategeko yanjye mu bwenge bwabo nyandike mu mitima yabo kandi nzaba Imana yabo nabo bazaba ubwoko bwanjye ntibazigishanya ngo umuntu wese yigishe mugenzi we cyangwa ngo yigishe mwene se ati menye Uwiteka kuko bose bazamenya uhereye kuworoheje hanyuma y'abandi ukageza kukomeye uruta abandi kuko nzaba babarira gukiranirwa kwabo kandi ibyaha byabo sinzabyibuka ukundi ubwo Uwiteka yavuze ati isezerano rishya ibyo bigaragaza yuko yashajishije rya irya mbere kandi gishaje kikaba gikuru kikaba gikuru kiba cyenda gushira pastor yamaze gusoma umurongo isezerano rishya ni ukwakira mwuka wera ni ukuburwa n'umwuka wera kuko mwuka wera ni Imana Imana yandika imitima yandika amategeko yayo mu mitima yacu niko Imana ubwayo yavuze ari ryo sezerano biba binyuranye rero na bya bindi by'inyuguti ko abantu basezeranye ko ibyo Imana yabandikiye bazabyubahiriza kuko niko basezeranye maze kubisoma mu kuvu ngo tuzabyubahiriza ntabwo ari uko biba bikimeze ahubwo mwuka wera yandika mu mitima
uturi kumwe rwose bagahinduka abakomeza amategeko y'Imana kuko yayasoje mu mitima yawe ya umbabare nkoza none tubaza nka tubiri yego riri yasezerano uvuze rya muri kuva 19 yego ritangira ryari rirangwa niki isezerano ryo kuva mu fondation yaryo ni iyi nari amagambo gusa Imana yabwiye Mose mutera amagambo cyangwa hari ikindi cyabaye murakoze ikintu yavuganye nabo nuko yabibukije amategeko yayo ikabibutsa n'umugambi w'agakiza nk'uko warumaze kubivuga binyuze muri ya mihango yakorerwaga mu buturo bwera ishushanya Yesu Kristo uzaza uretse gatoya itegeko besi Imana imaze kubwira rya Mose ari amagambo akaza abantu bakamwashuwaringa n'iby'Imana itubwiye tuzabikora none itegeko isezerano ritangira ryari cyangwa rirangwa n'ibiki isezerano rya kera rirangwa umwihariko waryo ni ukwiyemeza k'umuntu kwazasohoza iby'Imana imutegeka ariko bibiri hehe ni ibihe Imana imutegeka ni ibihe turabibona mu isezerano mu mategeko ya Mose angahe uhereye ku mategeko 10 ay'imihango n'ibindi n'ibindi icyo ndabyemeye none Ezekiel ibyo yavugaga yahanuraga yabwiraga abandi yabwiraga ubwoko bw'Imana kwazasohoza amategeko yayo mu mitima yawo ubwo Ezekiel yavugaga ibiki yavugaga bizaba ryari ntabwo ari Ezekiel yavuga ahubwo Imana yabwiye Ezekiel bizaba ryari yo kandi okay nibyo ntabwo Ezekiel nundi yavugaga ibiki yari umuhanuzi w'Uwiteka yavugaga bizaba ryari yavugaga ibizasohozwa no kuba abantu bashyira umwuka w'Imana ryari Yesu Kristo amaze kuvukira mu mitima yawo no kuvuga ngo Ezekiel ese igihanura yahanuraga ryari urakize igihanuraga icyo gihe Ezekiel yahanuye mu gihe kimwe na Danieli mu kinyejana cya gatandatu bari hehe Danieli bari Babuloni ariko Ezekiel yasigaranye n'abantu basigaye Yerusalemu ariko nawe yagiye mu bunyage ariko nta kibazo ni ukuvuga ngo ibyo uvuze nibyo bari baratsinzwe n'urubanza ko batakirana cy'Imana yego ahanura ibizaba mu gihe kizaza nawe atigeze abona noneho aho ngaho turi kumwe rwose nari ngize ngo hari ikindi gihari ariko n'ubu ari byo isezerano yavugaga ntabwo ryasohoye mu gihe cye ryasohoye uko Yesu Kristo aje yego yes ahubwo nta kibazo ndabyemeye birumvikana mu kanya ibyo mvuze waruvuze ngo ndakubeshyeye ariko ugarutse n'undi wongeye kubivuga ugaragaje ko ibintu byose biranga isezerano rya kera harimo amategeko 10 n'ay'imihango n'ibindi byose ariko wavuze ngo ntabwo wavuze isezerano rya kera ko ari ibyo ngibyo none urongera ugarutse bitweretse ko isezerano rya kera ryose rigizwe na biriya byose kandi nage nicyo navugaga yaba amategeko kuko wajya ubigaragaza mu itangiro kuza byose kugeza kuri Sinai Imana bari amategeko 10 n'ibindi byose bikubiye muri cya gitabo cyitwa isezerano rya kera ariko waruduhakanisha akantu natsindagiye tutakwiye kwirengagiza ni uko isezerano rya kera navuze ko ikintu kirigira irikwiye gusaza nuko ari ukwiyemeza k'umuntu kwazasoza iby'Imana yamutegetse itandukaniro ryabyo n'ibishya nuko Imana ubwayo yiyemeje kuzasoza uwo murimo muri bo aho kantu niko kavuze aho kantu kavuze niko isezerano rya kera koko rishingiye ku mategeko no kwiyemeza kw'abantu uko barabyivugiye si byo se ibyo ntabwo twabitindaho kandi kuko ntibabisohoje Imana igihe yabwiraga muri Ezekiel yashimangiraga isezerano ry'Imana uko rizakomeza ry'agakiza kandi ibyo bigiye yavugaga na Mose yari yarabivuze iyo ibyo Ezekiel yavugaga buri yavugaga Kristo nubwo atavuze mu izina yahamije ko tugaruka rero ese kwandika amategeko mu mitima y'abantu nari yaharatwe ku cyango ni Kristo nk'uko ubivuze muze genda gusubiza ukwanjye ni wowe mbibajije aha biriya rero bisohoriye bisobanuye neza icyo umwanditsi w'igitabo cy'abaheburayo ndamwe bavuga ngo ni Paul kugeza simbyemeza sinashaka kuvuga ibintu bitanditse impamvu batavuze izina rye hari impamvu kuko aba bavugaga n'abaheburayo cyangwa abayuda bari barahindukiriye Kristo hari wabyanditse rero izina rw'impamvu ryahishwe hari ikibazo hari impamvu ni ukuvuga rero aba iyo turebye ibyo byari ikibazo cyawe warumbajije ni ryari ibyo byabaye itegeko iyo dusomye hahandi twasomaga mu Bagalatiya mu Bakorinto ba kabiri nako
abakorinto ba kabiri ibyo niho tubisanga ibyo byubajije haravuga ngo mbese noneho tutangiye kongera kwiyogeza cyangwa dukwiriye inzandiko zo kutwogeza mwandikiwe cyangwa zanditswe namwe nkuko abandi bajya bazishaka nimwe rwandiko rwacu rwanditswe mu mitima yacu urwo abantu bose bamenya bakarusoma aha ngaha ibyo eri ibyo Ezekiel yahanuye birasohoye bisohoye hehe bisohoye Pawulo ubwo abishimangira yuko abayandikiraga ubwo abari zandiko ziki z'Imana zanditswe ku bisate by'amabuye ahubwo byanditswe ku mitima yawe ugusohora ko ubuhanuzi kuri hano aha ngaha aravuga ati nimwe rwandiko rero rwacu rwanditswe mu mitima yacu urwo abantu bose bamenya bakarusoma rwo rwandiko rwanditswe mitima yabo niwo mwuka wera bahawe indo bivuga Pawulo urwandiko rwanditswe mu mitima yabo nk'intumwa none yavuga yuko rwanditswe mu mitima yaba ngabo kuko bahawe umwuka umwe umurongo wa gatatu ni ikintu gikomeye cyane kandi koko bigaragara ko muri urwandiko rwa Kristo rwanditswe natwe rutandikishijwe wino ahubwo rwandikishijwe umwuka w'Imana ihoraho rutanditswe ku bisate by'amabuye ahubwo rwanditswe ku by'inyama hari ibyo mitima yanyu ahangaha ni ugusohora k'ubuhanuzi umwe neza atadusomeye bwa Ezekiel Imana yavuze icyo kigomba gusohora ubu rero kuno gusohora kw'isezerano rushya kandi ibingibi ntabwo byari bigenewe abakorinto gusa bigenewe twese abisezerano rushya ariyo mpamvu tugomba gushimangira kuko nawe yabikomeje kubitsindagira yuko dukwiriye kwigisha isezerano rishya tukababwiriza abisezerano cyangwa babwiriza abisezerano rishya ry'umwuka kugira ngo abantu b'Imana atari bose nk'uko amadini abikunda kugira ngo Imana yaronse batoranywe mu isi barabyawe n'Imana ari abana b'Imana ari bo bazajya mu bwami bwayo hanyuma pase tukiri aho ngaho ikintu wenda nge nabaza narasobanukirwa Eric we ngira ngo arebe kidusobanurire ariko nawe urabanza ushimbwireho nkawe dusomeye Pawulo avuze ati ntago ari urwandiko rwandikishijwe wino nta nubwo ari na rwaru ni rwanditswe ku mategeko y'ibisate by'amabuye ikibazo mbanza kubaza Eric ko hari abantu barimo gufata ya bya bisate by'amabuye ariko ze Eric yabajije reka nkarangize ihangane gatoyi ibisate by'amabuye akaba arimo kwerekana ko ibyo atari byo ese wowe amategeko waba uvuga Imana yavuze ko izandika mu mitima yacu na yahe kuko hari abatubwiye ko atari byo ku bisate by'amabuye ariko se burani tugiye guhimbira Bibiliya nshuti z'Imana hari ikintu dukwiye kuzirikana cyane sibyo kandi niho nahereye buriya nkunda kutirukanga nahereye ahantu mvuga yuko amategeko y'Imana yabayeho mbere ya Sinayi sitwabanje kubisuzumana tugasanga amategeko yarahari icyo kinatuma mvuga ngo ntabwo isezerano rishya ry'uko Imana yandika amategeko y'abantu mu mitima yabo ryatangiye bega hari ingorane tujya tugira Bibiliya bayigabanijemo imigabane ibiri bafata isezerano rya kera bayigira ibitabo 39 ifite isezerano rishya barigira ibitabo 27 maze abantu bakibwira ko biri mu gitabo mu isezerano rya kera nyine bya bitabo 39 ubwo byarangiye kiwe cyo ngicyo nicyo ntumvikanaho n'ababivuga gutyo abavuga ko byarangiye ngira ngo babivuga nabi ahubwo batwereze ko ubwo byasazishijwe njyewe ndaragaza ko isezerano rishya naranabivuze ubushize mvuga ni isezerano rishya ahubwo riruta isezerano rya kera nigeze kubivugaho kuko isezerano rishya rivuga Yesu Kristo uzavuka agakemura ikibazo cy'inyoko muntu ryatanzwe mu itangira igice cya 3:15 isezerano rya kera ritangwa mu gihe cya Mose mu kuva igice cya 20 isezerano rishya mvuze ko ari
gahunda y'Imana ubwayo umugambi w'Imana ubwayo ifite ku bantu wo kubabyara ubwa kabiri bakava mu butware bwa kamere bakajya mu butware bw'umwuka mu gihe isezerano rya kera ari abantu bihandagaje ibyo badashoboye kuzageraho yuko bazasoza iby'Imana basaba kandi bidashoboka nicyo ngicyo nkomeza gushimangira nuko rero bihinduka iby'inyuguti cyangwa ibyo kubisate by'amabuye kuko nyina abantu bavuze ati tuzadusoma ibyanditse kubisate by'amabuye tubyubahirize ibyanditse mu bitabo bya Mose tubyubahirize ariko ntabwo babishoboye bityo Yesu Kristo yashaka kubyandika ku nyama mu bwonko mu bwenge bwabo ya aha rero ejo nakongeraho Eric wowe turimo turaganira nk'abavandimwe njewe abenshi mu badive kandi ukomokamo niyo mpamvu ngiye ntagiraho nkomoka mu madini nubwo ndi umugatulika ariko sinkigengwa n'idini kandi ndashaka ko buri muntu wese aba liberated agacungurwa kava muri icyo kintu kimunize ntabwo ashobora kwita kwisanzura abavuga ukuri ariko ntaba akemeye uko umwuka ayobora so leaning zacu z'amadini ziraduhombye njewe nzi abadive tuganira nabo batari Eric bashimangira ko tugomba kwitondera amagambo yari sono rutoki rw'Imana ari yo mategeko 10 ibindi byose ngo byanditswe ndetse bakagubira ngo mu isanduku harimo amategeko 10 bakongera bakavuga atari ku ruhande rwabo harimo igitabo cyo ni kinyuguti cyanditsemo imihango n'iby'amategeko yabo yose ibikaba bigaragaza yuko bya biruko bibangikanye icyanditswe n'abwiro bakagitesha agaciro ariko icyanditswe n'urutoki rw'Imana usatse bwa mubi bakaba bakwagira agaciro ntugomba kukireba kandi bibiliya tweretse byombi bikubwe na zero byaba byanditswe n'utoki rw'Imana bitatse by'amabuye cyangwa ibyanditswe na wino byose bitaye agaciro imvugo ya kimwuka niyo mpamvu ijambo ry'Imana iyo ari umwuka uyobora biroroha iyo ari idini riyobora biradindira aha rero turabibonye nta mpamvu yo kubyizirikaho cyane niyo mpamvu tuvuga ngo abagarura isezerano rya kera tuvuge amadini yose buriya ganuka abantu batari basesengura ntabwo ari abadivi bagarusize mu cya kera bonyine hashwi aba Yehova barabikora ubundi aba Yehova bavuga ngo ntabwo bavuga isezerano rishya n'isezerano rya kera bava ngo isezerano rya Giheburayo n'isezerano rya Kigiriki urumva ko bigisha bo nta sezerano rishya n'isezerano rya no kubera izo mpamvu abantu bose abandi narayoba iyo n'abavuga isezerano rishya mu mikorere yabo bavuga bakora isezerano rya kera ngenda kubwira ubutambyi ubutambyi bwo mu buryo bwa Melikizedeki babukuyeho bashyiraho ubutambyi bwa Lewi nibwo bagaruye bikurikije imyitwarire imikorere Bibiliya iravuga ngo umuntu naba avuga ijambo ry'Imana ntagashyire yitwikirize ku mutwe w'ari umuntu w'umugabo ariko abasengera ise n'abandi bose babwiriza bate ntabwo bafite ibihiza ku mutwe bigera hirya n'ibiki byose biba bambaye that is denying the New Testament kuko uragarura ubutambyi bwa Lewi yari cyo n'ikintu gikomeye cyane bakuraho ubutambyi bwande bwa Yesu Kristo bwo mu buryo bwa Melikizedeki ibyo rero bikaba ari ishyano kuko ayo madini yose burya afite uyu ugiye kuyareba atwise noneho ko tubona icyo tuze mu barokore buriya nabo niko bameze kuko basaba ibya cumi n'amaturo abo ngabo nabise abapantekote n'urugero ugasanga basubiye muri bya bindi Martin Luther hari ikintu bamugayeho baravuze ngo nubwo yakoze ibintu byose ariko yakomeze umbatizo wo kugahanga wazanwa na kiliziya akaraba muriga ibyo bakavuga tumbatizo w'amazi benshi yes none se ni bamugaye iki kandi nabo bagikurikiza bimwe mu byo tubona byahozeho muri kiliziya gatulika kandi byavuye mu kiyuda ibyo rero Pawulo ntabwo bize abyigisha muri ubwo buryo niyo mpamvu ubuyobozi bw'umwuka tubuheshwa n'umwuka wera w'Imana binyuranye n'ibyo amadini y'iki gihe yitirwa mwuka wera akora ugasanga umuntu bamukoreye ibirori ngo yari pastori none abaye apotre ibyo bikaba birori bikabaho ariko nta muntu uva ku pastori ngo abe apotre arabanza akabishyana uryitwa bishop kandi ntabwo bazi ibyo bintu bitandukaniye bishop ni overseer ni umuntu ufite amatorero menshi kuko mwene data Timoteo yarayo Timoteo yabanje kuba bishop wo muri Efeso hano we mu rwandiko rwa mbere Paulo yamwandikiye yaramubwiye ati giye ubwo nagiye Makedonia naragusize gore amatoro yarebirire aho ubonye bashaka kuzana inyigisho zipfuye uhahagarare nk'umuntu twasangiye kwizera eh ubwo rero yakoraga umurimo w'ubishop yuvasiya n'umuntu ureberera
biva mu ijambo bishop riva none mu gihe mu kigiriki rivuga episcopi. Epi ni hejuru kintu kiri hejuru kiti episcopi ni ukureba akareba ibimo arebera niyo mu cyongereza bivuga neza ngo ni overseer waundi ureba nk'umuntu urebera abahinzi umuntu urebera irimo bikorwa. Yes, noneho bishop ntabwo rero twabyanga ariko ni titiri ijyana na responsibility. Ntabwo ushobora kuba afite umugore we n'abana babiri mu nzungu yabaye bishop umugore abaye pastor ibyo ni nk'inyamura mu bacu uko nibo nitirira nabajemo ko atari uko nahinduye idini ariko nabajemo kubyo kubyarwa n'Imana ngashaka rero ababyawe n'Imana yuko tuba hamwe kandi tukuvuga ibintu kimwe. Therefore nkavuga ngo ibyo uyu musore avuze nibyo turabyumvikana. Ezekiel ibyo yahanuraga yabihanuraga ibyasohoye kabu bintu bikomeye cyane karanga isezerano rya kera ryashazishijwe mu kubaragaga Kristo hamwe na bira bitatu navuze icyakare nuko bwari ubuhanuzi. Yesu arabishimangiye muri Luka 24 ati ibyo Mose yamvuzeho nibyo abahanuzi bavuze nibyo bavuze kuri Zaburi bivuga kuri Kristo birasohoye byitu cyitorerwa muri byo cy'ingenzi bwo Kristo arakwiriye kubabazwa ku munsi wa gatatu akazuka. Ibyo rero ati bigusi bisohora imbere yayo ngo abungure ubwenge kugira ngo basobanukirwe n'ibyanditswe. Ibi byanditswe ntabwo umuntu afara kuza akabyituramo abantu bashobora kugenda bakajya mu bapfumu wowe impano yo gukora ibitangaza ariko bihisha inyuma ya Bibiliya ugasanga birimo rero by'abantu benshi. Ibyo ntabwo biri mu badive ariko biri muri bandi bantu badive nabo bafite icyabo cyago umuntu yaba yareba. Rero icyo sahagiye kuvuga nkashaka kugira ngo icyo ndwana nacyo ni ukugira ngo habe itsinda rishya ry'abigishwa ba Yesu Kristo batafite leanings ku madini ahubwo bari independent of madini noneho dushobore gukora ikintu. Ahangaha turava ahangaha twinjira muri cya kintu cyo wenda cyo kuza kuvuga n'untu ni sabato icyo nicyo ushaka twinjiremo ahubwo kuko icyo nifuza Eric nkuko yabigaragaje kandi nawe wabihamije avuga ko amategeko sinze amategeko wenda watubwiye yariyo niba ari icumi cyangwa niba hari ayandi kuko watwubereye mu itangiriro Kayini yica Abeli uburyo Imana yamubwiye iby'amaraso ati urumva ko itegeko ryo kwica ryari rihari urakomeza mu busambanyi Sodomu na hehe kandi amategeko agaruka muri ya yandi icumi ntukice ntugasambane n'ibindi ubwo bivuge ngo niwe ushaka kugaragaza ko ayo mategeko yose yari ahari sinzi kuko wowe sinzi uburyo ubivuga niba ari ayandi Imana yazanye cyangwa niba ari ayo ngayo ariko niba ariyo hazamo n'itegeko ryitwa isabato akaba arimo mvushaka kugira ngo musobanurire neza ese niba ayo mategeko yari ahari niyo Musa akaba agihari Imana ikaba yaranditse mu mitima yacu ubwo bivuge ngo isabato igomba kubahirizwa icyo nicyo ngomba kumenya. Niba rero atarari Imana yanditse mu mitima yacu kandi Pawulo agaragaje ko atarayo kubisate by'amabuye ubwo rero aho ngaho niwe muri busobanurire ubwo niva kusobanurira bwa dukurikira bari kumva Imana igwe umugisha. Ya urakoze cyane ariko Pawulo ntabwo avuze ko atarari ayo kubisate by'amabuye ahubwo ni uburyo yubahirizwamo ntabwo yubahirizwa kwa ko bayasomye kubisate by'amabuye ahubwo yubahirizwa kubera ko Imana yasoje mu mitima yabo. Reka tumworohereze ni ukuvuga ngo genda byumva ibyo avuga we kandi niko n'abadive bigisha amategeko avugwa bo baremera iki kintu gikorwa kivuga ariko bakavuga ko icyanditswe mitima y'abantu Pawulo avuga ari amategeko icumi kandi nkuko twabisobanuye cyangwa twasomye ikiganiro cyacu cyatambutse twavuze ko amategeko ari ay'umwuka aya ngaya avugwa kwizera Kristo kuko muri amategeko icumi ntabwo harimo kwizera Kristo noneho avugwa ahangaha ni ukwizera Yesu Kristo mbese gatoya noneho nyanisha gusobanura neza ni ukwizera Kristo n'urukundo niyo mategeko abiri y'Imana kandi amategeko aya ngaya ashimangirwa n'umwuka wera kuko uyitondeye aya ngaya ni uhabwa umwuka wera. Iki aho duhera tubivuga ni ukuvuga ngo abitondeye amategeko icumi ntabwo yabahishije umwuka wera kwizera Yesu Kristo ni ukuduhesha umwuka wera kandi uwo mwuka rero tumuhawe nibwo tubona rwa rukundo rwa rundi rwavuzwe mu isezerano rya kera kuko rwo rugomba kuza ntabwo rugomba kuzanwa n'iki n'amategeko yanditse ruzanwa na Kristo muri twe ikimenyimenyi ni uko abari bayafite batabuze no kugambanira Kristo ngo bamwice kandi bamuhora agatsi kugeza naho bamubeshyera ngo twamwumvise agomesha abantu ngo we gutanga umusoro wa Kayizari kandi ibyo ntabwo yigeze abikora ahubwo yarabwiye ngo ibya Kayizari mu bihe Kayizari n'iby'Imana mu bibi none se kuki bahi ikinyoma kivuga ngo twamwumvise avuga ngo
kayizari tumugomere ibyo nibyo nibigaragaza ko bakubiseho arijambo rivuga ngo itegeko rya kangahe rya 9 ryavuga ngo ntugashinje mwene so ibinyoma mugenzi wa ibinyoma kandi bo barabikoze byumvikana ko amategeko bari bafite ntacyo bari haburaga siki nuko amategeko bahawe nta nubwo yari na yabo aya mategeko yagomba gusohozwa n'umwuka wera in brief yes ya murakoze ndashaka kwinjira kucyo jari kavuze ibijyanye nayo mategeko kwayikwandikwa mu mitima yacu ubuvuze yuko ari itegeko ry'urukundo nange ndabishimangira ko ari itegeko ry'urukundo ariko Yesu Kristo asobanura guti iryo tegeko ndagira ngo nkwibutse igitekerezo waduhaye ubushize cy'umuntu wahaye amafaranga nukubera ko warufite urukundo warufite urukundo rugutera gutanga yewe ni naho ryo hamere y'Imana burya urukundo rufite ibimenyetso rubigaragaza rero Yesu Kristo igihe abwira abantu ngo musoze ayo mategeko musoze urukundo ni ikigeragezo yanagerageshejwe mu mwigisha wamubajije ati itegeko ritayandi ni iri Yesu Kristo amubwira itegeko ryanditse mu guteka kwa kabiri igice cya 6:5 ukundi witeka n'umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose kandi risa naryo ukunde mugenzi wawe nkuko wikunda aya mategeko yandi asohorera muri ayo ngayo ndashaka kwerekana uko Yesu Kristo asobanura amategeko ni rya somo mukunda kuvugaho iteka ryose muvuga mutari kwiryo abadivu ubu ngubu ari buze kurivuga Matayo igice cya 5:17 mwitekereza ko naje gukuraho amategeko cyangwa ibyahanuwe sinaje kubikuraho ahubwo naje kubisohoza kandi ndababwira ukuri yuko ijuru n'isi kugeza aho bizashira amategeko atazavaho inyuguti imwe cyangwa agace kayo gato kugeza aho byose bizarangirira nuko uzica rimwe ryo muri yo muri ayo mategeko naho ryaba ryoroshye hanyuma yayandi akigisha abandi kugira batyo mu bwami bwo mu ijuru azitwa mutoya rwose ariko uzakora akayigisha abandi mu bwami bwo mu ijuru azitwa mukuru 20 kandi ndababwira yuko gukiranuka kwanyu ni kutaruta ukwa banditsi n'abafarisayo mutazinjira mu bwami bw'Imana gukiranuka kwa farisayo kwari kumeze gute agiye gusobanura amwe mu mategeko ndasoma abiri yonyine cyangwa atatu umurongo wa 21 turagira ntukice bumvise ko abakera babwiwe ngo ntukice uwica akwiriye guhanwa n'abacamanza ariko njyewe ndababwira yuko umuntu wese urakarira mwene se akwiriye guhanwa n'abacamanza uzatuka mwene se ati wamupfuwe akwiriye guhanirwa mu rukiko uzabwira mwene se ati wagicucuwe akwiriye gushyirwa mu rugo y'ihinomo nuko Yesu asobanuye itegeko ryo kwica arivanye mu bigaragarira amaso ko twabeshya abantu ko tutica abizana muri wa mutima ugambirira ikibi bya bindi twabonye mu mirimo ya kamere mu Bakorinto ndetse na ya magambo twabwiye mu rwa mbere rwa Timoteyo igice cya mbere ku murongo wa 8 pasiteri yari ahadusomeye ubushize ageze kuri ntugasambane naho yavuze ukundi mwumvise ko byavuzwe ngo ntugasambane njyewe ndababwira yuko umuntu wese urega ureba mugore akamwifuza abamaze gusambana uko nuko yabisobanuye ageze ku bijyanye no kuvugira ubusizi na ry'Uwiteka ku murongo wa 33 kandi mwumvise ko abakera babwiye ngo ntukarahire ibinyoma aho uzakorera umwami Imana ibyo bayirahiye ariko njyewe ndababwira kutarahira rwose naho ryabijuru kuko ariyo ntebe y'Imana cyangwa isi kuko ariyo ntebe y'ibi renge byayo cyangwa Yerusalemu n'ibindi murongo wa 37 ahubwo ijambo ryanyu ribe oya ibirenze ibyo bituruka ku mubi uku nguku Yesu Kristo yavanye abantu gukomeza amategeko by'imihango by'inyuguti ngo abantu barebe yuko twabisohoje nk'uko abafarisayo babigenzaga abajyana kukuba bivuye ku mutima unyuzwe no kuyoborwa n'ubwami bw'Imana ku buryo bya bintu biba bitagikomoka inyuma gusa bitakigaragara inyuma ahubwo biba bigaragara hehe imbere umwanzuro yatanze narawusomye bushize kuri iki gice cya 5:48 namwe mube mukiranutse nkuko so mu ijuru akiranuka icyo Yesu asaba bamukurikiye wigeze kukivugaho Yohani igice cya 5:15 Yohana 14:15 nimunkunda muzitonda amategeko yanjye nanjye nzasaba data nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose niwe mwuka w'ukuri ntibishoboka ko abisi bamuhabwa
kuko batamurora kandi batamuzi ariko mwebwe muramuzi kuko abana namwe kandi azaba muri mwe. Ayo ni amagambo ya Yesu. Igice cya 14:21 ufite amategeko yanjye akayitondera ni wunkunda kandi unkunda azakundwa na data nanjye nzamukunda mwiyereke. Yuda utari Iskariyoti aramubaza ati data buje bibaye bite kugiye kutwiyereka ntiwiyereka bisi? Yesu amusubiza ati umuntu nankunda azitondera ijambo ryanjye na data azamukunda tuzaba hwari tugumane nawe ariko utankunda ntiyitondera amagambo yanjye kandi iryo jambo mwumvise si ryanjye ahubwo ni utankunda ntitondera amagambo yanjye kandi iryo jambo mwumvise si ryanjye ahubwo ni rya data wantumye. Rero aya mategeko Yesu Kristo amaze kutubwira muri Matayo gice cya 5 yongera kutwereka uburemere bwayo kwa kwiye gukomoka ku mutima kuruta uko abantu bayibwira imbere ni uguhishurwa kwa rya tegeko ry'urukundo dukunda Imana na bagenzi bacu. Mu nkundire nsome muri Mariko gice cya 12:28 Mariko 12:28 iyo tegeko turisome twe kwisoma amagejuru haravuga ngo itegeko rirusha yandi gukomera. Nuko umwe mu banditsi yumvise bajya impaka amenya yuko abashubije neza aramwegera amubaza ati mbese itegeko ry'imbere muri yose ni irihe? Yesu amusubiza ati ry'imbere ni iri ngo umva Isirayeli Uwiteka Imana yacu niwe mwami wenyine. Nuko rero ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. Irya kabiri ngiri ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda nta rindi itegeko rirusha yo gukomera. Uwo mwanditsi aramubwira ati ni koko mwigisha uvuze ukuri kuko Imana ari imwe nta yindi keretseyo yonyine kandi no kuyikundisha umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga za zose kandi no gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda biruta ibitambo byose n'ibitambo byokeje n'ibitokeje. Yesu abonye amusubizanyije ubwenge aramubwira ati nturi kure y'ubwami bw'Imana. Aya magambo arakomeye. Reka nanone nsome isomo rimwe ryo mu Baroma igice cya 13:8 ngo ndiguhuza urukundo rw'Imana itegeko ry'urukundo n'amategeko Yesu Kristo amaze kutubwira ariyo mategeko 10. Abaroma igice cya 13:8 ibyo nsorezaho tukinjira mu isabato 13:8 haratubwira ngo ntimukagire umwenda wose keretse gukundana kuko ukunda undi abashohoje amategeko kuko ibi ngo ntugasambane ntukice. Abaroma igice cya 13:8 ntimukagire umwenda wose keretse gukundana kuko ukunda undi abashohoje amategeko kuko ibi ngo ntugasambane ntukice ntukibe ntukifuze n'ayandi mategeko yose bihurira muri iri jambo ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. It's very clear. Ufite urukundo ntagirira mugenzi we nabi nicyo gituma urukundo ari rwo rusohoza amategeko. Yego. Ngicyo rero isanira hagati y'amategeko Yesu Kristo yabumbiye hamwe mu bwenge bw'Imana bamubajije itegeko rimwe yababwiye uko risobanuye ugukunda Imana na bagenzi bacu. Nkurikije imirongo ugaragaje yose ni imirongo yumvikana cyane cyane kandi mbega kuri jyewe ibya ndumva nyuzwe. Ariko icyo nashaka kubaza ni iki kiduhurije ahangaha uyu munsi? Ngira ngo ni amategeko n'isabato. Turashaka kugira ngo rero duhuze n'iyo mirongo yose dusoneye. Niba tubonye ko itegeko rikomeye ari urukundo, umuntu wese ugize urwo rukundo akaba ashohoje ya mategeko yose, twinjire none ku birebana n'itegeko rya kane ryitwa isabato. Mbere yuko twinjira ku isabato ndagira ngo ngire umwanzuro ntanga ku bibazo bibiri pasiteri kuri rwa rutonde rw'ibibazo nazanye. Yaravuze ati nk'abadivantiste bizirika ku mategeko kugira ngo bakitwaza umuntu kugira ngo abone uko bica amategeko. Rero nk'umudivantiste jyewe ntabwo nizirika ku mategeko maze ngo nitwaze ubuntu mbone uko nica amategeko. Kuyoborwa n'umwuka nibyo bimbashisha gukora ubushake bw'Imana nk'uko buboneka mu mategeko yayo, gukora ibyo Imana ishaka. Ikibazo cya kabiri
tumaze kuyavuga muri mata igice cyacu cya gatanu Yesu Kristo amaze kuyatwibutsa no mu Baroma igice cya 13 amaze kuyatubwira ibyanye n'urukundo rw'Imana hari ntabwo yatwibutsa ahubwo aratwereka uburyo ibyo abakera babwiwe bitabakijije kuko arabereka ko niyo umuntu yifuje umugore abasamba yaba Dawidi atari yasamba na Mukabarisheba yemi n'uko rero ntabwo ari uko nabibonye ubwo nabwo abasamba uko ahubwo nabibonye mu buryo bw'umwuka kw'abantu badakwiye kubisoza mu buryo bw'umubiri ngo ubwo Yesu yavuze ngo ntukice ubwo bijyanye no kuroga no kwica umuntu ahubwo bikaza no muri kamere yo kugambirira kumugirira nabi no kumutuka mu buryo bw'umwuka bitari ahubwo amategeko ari yaharatuye ku mabuye ntabwo ajya muri duterezo nk'izo bitekereza umwuka niwe ubitwigisha kuko aravuga ntugasambane full stop yudasambanye rero abakera babwiwe niko bagendaga kandi niyo mategeko ugasama cyakora kwifuza no kurigira no kurarikira bo ntago bafitaga ikintu gikomeye Yesu yabidusabye hariho mwese hariho burya yisomye n'isezerano rya kera haraho bavuga ngo nubona umwari ukamurigira aho kugira ngo umugire nabo murongore kawe nawe bafite undi mugore nuvuga ngo rya hari ufite bari njye abasiramu burya bagenderaho bene wacu rya hari ufite kugira ngo satisfying wa mukobwa wimugirira nabi ngo umusambanye ahubwo noneho umurongore kuba mukunze naho wafite undi mugore byumvikane ko yakamere yirari ntabwo ikuvuyemo kubera ryasezerano mwaha ahubwo kugira ngo utazana gahunda mbi murongore niyo mpamvu nyine rya yasezerano ry'inyuguti ryafashwe nabi maze Yesu Kristo ashaka ko ibyo bintu biva mu nyuguti bikaza mu mitima y'abantu ryafashwe nabi oya ntiryari rihagije tabwire haje kuzana umuntu agakiza kuko yari fatwa neza rya fatwa neza rikanda abantu ba kamere nyine babisomye muri kamere yabo maze bashushanya abantu kandi Imana irondora imitima niyo mpamvu Yesu Kristo yavuze kuri icyo nicyo nange nari ntanze ho nk'umwanzuro mvuga ngo ntabwo nkomeza amategeko ngo nitwaze ubuntu nuko nyica ahubwo mwuka wera unyobora ambashisha gusoza aya mategeko kuko ari we ufite inshingano yo kuyandika mu mutima wanjye ikindi gusohoza aya mategeko se amategeko y'Imana ayahe ubushake bw'Imana ushake bw'Imana iki ariko se pastor nitumaze amasaha menshi cyane turega nibigibi umuntu ashobora kubiraraho ubushake bw'Imana avuga ngo ujye wibuka umunsi w'isabato iryo nitegeko ry'Imana mwuka wera ashoboza kumva ko ibyo ngibyo bwa Imana bivuze mvuga ngo amen. Nge nta bindi bintu ngiye kubaza. Hari nemo abone n'ubwo twinjiye mu bibanisa sabato. Ikintu nifuza mutaza kuvaho burangira no mba nkunda umuntu ujya gusoma ibintu byinshi cyane. Ahubwo tukagaruka ku kintu mwisomeye ubwanyu. Kimwe cyo ni kirahagije. Niba wisomeye aho Yesu avuga ngo umufarisamu waje akavuga ati nta mategeko abiri. Ukunda uwiteka umutima wawe ubwenge bwawe ubugingo n'imbaraga no gukunda mugenzi wawe nkuko ukunda ntarindi tegeko rirushayo gukomera wose isi Yesu byivuge ntarindi tegeko narimwe rirushayo gukomera uko ukajya mu Baroma aho Pawulo avuga ati rero ntukagire undi mwenda wose gukundana gukunda undi abashuje amategeko yose kuko ibingo ntugasambane ntukice ntukibone ukifuze ngo nayandi mategeko yose bisohora mu ijambo rimwe ngo ukunde mugenzi wawe nkuko ukunda urumva noneho aha niwe ushaka ko twinjira kubirebana n'isabato niba bibiri tweze ku rukundo ari rwo ruri hejuru y'amategeko yose ni gute mugaruka ku itegeko ryitwa isabato niba Yesu ari ubyivuge nyirubwite n'intumwa Pawulo ikongeka bigaragaza ko urukundo ruba rushoboje amategeko yose yo warugize ikiro kidusobanura ite kuntu uvuga uti niba Imana imbwiye ngo ubahirize isabato kandi batubwiye urukundo kare rwo rusohoza ibyo bintu byose mbere yuko nguha ntabwo mpita nguha ngo uvuge ubizirikane ndashaka guha pasiteri kugira ngo asome icyaha cyanditswe nawe agire ibyo avuga tuze kugaruka kuri isabato arakoze umuvandimwe avuze amagambo meza kandi Eric cyo mukundira wishize arakurikira ariko kandi ni akwiye no kwakira igishya ntagire ubwoba akazadufasha twese nanjye niko nari imeze ni ukuvuga ngo Pawulo muri uru rwandiko yandikiye Abagalatiya agiye guhuza na bya bindi b'Abaroma bavuze ahantu habiri igice cya gatanu murongo wa 13 wa Galatiya aravuga ngo bene data mwahamagariwe umudendezo ariko umudendezo wanyu ntimukawugire urwitwazo wo gukurikiza ibya kamere
ahubwo mukorerane mu rukundo kubera iki kuko amategeko yose asohorera mu ijambo rimwe ngiri ngo kuri mugezo we nkuko wikunda sa simple that none mu bagaratia hari kinagiye kuvuga ku cyo cyagatatu murongo wa kabiri aragira ati mwakirana ibaremerera kugira ngo abari ko musohoza amategeko ya Kristo aho amategeko ya Kristo ni urukundo aya niyo ntwa wadushimangira adutoza uko rya jambo rya abantu bafitana n'ikintu cyo gukira uko ne mugenze nkuko wikunda cyase cyaje gukunda kuko Eric atari imana uko nako nikunda wapi nako nashimwa nako nikunda kosha ntabwo byo bintu abantu bafitana n'ikintu cyo gukira n'ibintu bikomeye uko rera imana yawe n'imbaraga zawe n'ubwenge bwa n'ubutunzi bwawe bwo ibyo se birakunda no kereka ari umwuka w'ukorera muri wowe ari yo mana ishobora gukoresha bya bindi byose byakunaniye ari byo by'urukundo si ugusoma amategeko arimo biraya by'amasabato n'ibindi n'ugusa kuko iyo amasabato ubyimbuza n'uryake ubugomba rero byose kubikasura ibisezerano rishya nk'uko Pawulo none abivuga mu rwandiko yandikiye Abaroma igice cya kane uhereye ku murongo wa 13 aho se nshaka kwagira turaza kwagira ariko ubu katwe tugarukiye aho ngaho umuntu atatu yubahirize ku gihe kiragiye yahare rite yo ku gihe kigiye reka tuyizirikane rero muravuze muti ese isabato nayo mategeko ngira ngo ubushize twabivuzeho pasiteri ntahakana yuko abantu b'Imana bakwiye kugendera mu mategeko yayo mu kigisho cya mbere yatubwiye mu kigisho cya mbere twaganiriye yaduhaye stories z'abantu baretse Imana bakajya gusambana ngo bakijwe n'ubuntu arabigaya ibyo kwica arabigaya ibyo gushinja bagenzi bacu inyuma arabigaya ibyo kuramya ibishushanyo yatubwiye yuko dukwiye kongera kugaruka kuri iryo tegeko aduha umuvandimwe wiga mu ishuri ry'ababikira wabujijwe kwiga ariko iyo tugeze ku ngingo y'isabato muri ari amategeko 10 ikibazo mbona aribwo kivuga ubu ni ibintu twavuze byinshi cyane ikintu nabanje ngiye gutindaho niyo mpamvu hari nagiye nsa nkukurura no kugira ngo abantu bumve yuko amategeko mu muntu bidashoboka kuyakomeza ahubwo bishoboka iyo umwuka w'Imana ari muri wowe akagubashira kuyakomeza ariko ingingo ijyanye n'isabato ubwo noneho tuje muri doctrine zigezweho z'abakristo ni ikibazo kiremereye cyane ntabwo numva impamvu yego isabato irobanurwa mu yandi mategeko ya yandi 10 ayanda kabara y'agaciro ku bantu b'abakristo bakijwe n'ubuntu nka pasiteri ariko yagera ku isabato akagira ikibazo ku ngingo y'isabato reka musubize kubera ko kino kintu cy'isabato n'amategeko tuzaje ari ishe cyaka kabiri tuzakurikizaho ntabwo ibintu byoroshye ngiye kukubwira impamvu jewe nuko isabato itegeko rya kane rifata mu buryo abandi batarifatamo ntabwo ari amadini mwabadive mwese bimwe nyine murifata nabi n'abari abandi bose niko barifata dore impamvu gisho shaka kukubwira ndavuga ngo ijambo shabbat bivuze guhagarika mu kiburayo rikavuga guhagarika ibintu byose kugira ngo wite ku by'Imana uruhuke noneho mu isezerano rya kera yani twavuze tuvuga kuva kare kose wenda abantu bamenyereye ijambo ise mategeko 10 rya ryajemo kandi twicuye kuri rya mategeko yaho abisirayeli ntabwo yari bagabanya amahanga bari babakicije ariko ubwo simvuze ngo tuta tureba kuko turi muri ya murongo wabo kuko uwo murongo wabo turimo niyo mpamvu twebwe dusaba kwizera Yesu Kristo dusaba gusubira amategeko ya Mose ariko na mategeko ya Mose ntabwo tugomba kuyahinyura kuko yaturutse ku Mana ahubwo amategeko ya Mose cyakubiyemo gikomeye cyane cyarazosobanuriwe kandi ubwo cyadusobanuriwe amategeko twavuga ku isezerano rya kera ririmo ibintu byinshi harimo noneho n'ubuhanuzi hariya muri Matayo hareka rwo kunyungura 17:5 murongo wa 5:17 igice cya 5 murongo wa 17 araho gusiraje gukuraho ibyahanuwe abantu rero basimbukira ku mategeko ibyahanuwe ntibabirebe aho naje kubisohoza ibyo aje gusohoza ni ibikise Yesu harimo n'ibyahanu kuko bya ubuhanuzi ni bwavugaga nkuko twabonye umuntu w'Imana Ezekiel yabikoze icyakabiri sinaje gukura hano amategeko kana amategeko tubonye uko na Paul abishimangira akavuga ati amategeko ntiyakuweho kuko imigande birahari abica abantu bakora ibyo amategeko yabarabareba kuko ariko ntareba abakiranutse abakiranutse ni bande ni urubyaro rw'Imana rw'Imana rwasezeranyijwe yuko ruzaza ruboneka muri Yohana 1:12 abize izina rye yabahaye ubushobozi
bwo kuba abana b'Imana abo ntibabyawe n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo ahubwo babyawe n'Imana aho rero urubyaro rw'abana b'Imana ishusho y'umwa y'abana b'Imana ni Kristo Yesu niyo mpamvu yitwa imfura muri bidese benshi kugira ngo namara nihagaragara abandi bafite kamere ye bazaba ari abana b'Imana kuko ntabwo twakwitwa abana b'Imana kandi tukiyoborwa na kamere twabyita yego ariko mu gihe tuyoborwa na kamere nta ntsinzi ahubwo tuzapfa ibyo rero Pawulo abo yabwiraga ntabwo ari abayuda cyangwa abapagane cyangwa abanyamahanga ahubwo yabwiraga bitwa yuko bize Yesu Kristo arabwira ati rero mukomeza kuyoborwa na kamere kuko niho umuntu baba baganisha muzapfa ibyo byose muzamwara uruhi gusa hanyuma rero nkashaka gushimangira avuga ngo isabato jyewe mvuga iri mu mategeko abana ba Isirayeli barayihawe bayihabwa igaragaza ibintu bibiri kuri bo igaragaza ibintu bitatu kuri bo yari ikiruhuko kuri bo yari ikimenyetso ubu ngubu hari abadive bashaka kuniga bashaka kwemera ko nemere yuko isaba atari ikimenyetso no kuri jye oya nta nubwo ari ikimenyetso kuri bo kuko abaye ikimenyetso kuri bo baba batakaje ubukirisito kandi babwiye ntabwo muri abakirisito bagutera n'amabuye ariko yisirarushye koko bashaka kugira ngo icyo kibi cy'ikimenyetso cyabo which is not true isabato rero yari ikimenyetso kandi n'ubu ni ikimenyetso ku bagenda mu isezerano rya kera byumvikane neza ni ikimenyetso na bw'ubu ku bayobowe n'isezerano rya kera batari abadive ariko abayuda kuko nibo bari murongo neza w'ibintu aba ngabo bahagaze mu mayira abiri icyo kibazo bafite noneho rero icya gatatu gikomeye cyane rwari urwibutso ibyo nabisobanura urwibutso rw'iki rw'uko bari abacakara mu gihugu cya Egiputa Imana ikabakuzayo ukuboko kurambuye ku mbabazi yabagiriye twebwe rero Kristo Yesu icya mbere ni ikiruhuko kuri twe icya kabiri gikomeye cyane ni ikimenyetso icya kabiri gikomeye cyane ni ikimenyetso icya gatatu ni urwibutso yaravuze ati mujye mukora ibi ku igaburo kugira ngo munyibuke niyo mpamvu tugomba kwibuka we abana ba Isirayeli ntabwo bibukaga Kristo bibukaga urukundo rw'Imana rwatumye bava mu gihugu cya Egiputa tubisanga hari tuzabisanga kazabisoma mu butaha cya gatatu guteza amatwi cya gatatu tuvuze byo mira ariko ndavuze ko ari bitatu ikimenyetso urwibutso ikimenyetso ikiruhuko ikiruhuko ikimenyetso n'urwibutso turabifite muri Kristo twebwe no musero rya kera birahari ariko ni igicucu kibiza bizaza rero kongera kuvuga ngo ikiruhuko cyakindi cy'umubiri ibyo biri muri Kristo byataye agaciro ngiye kubisobanura ndagize ikiruhuko cy'umubiri gitangwa na Eta the state Abisirayeli ntabwo bagihawe bakiri mu butware bwa Farawo kuko bari abaretwa tugihabwa n'ubutegetsi ubutegetsi bw'idini nibwo bushyiraho iki ikiruhuko kikemerwa abadivantiste nabo barakiburanye mu bihugu bimwe nka Uganda muri East Africa ntabwo isabato bayiha agaciro mu Rwanda bagize amategeko kushinga yuko kubera imyizere y'abantu umuntu afite uburenganzira bwo kuvuka abadive iyo bafite umuganda mu gihe cy'umuganda iyo umudive afashe bibiliya akagira ati ntabwo ushobora kumubwira ngo wirukore umuganda uba w'itegeko shinga kuko riramwemerera kujya kuruhuka noneho wa munsi akawukora ku cyumweru ubwo burenganzira yabuhawe nandi yabuhawe n'inyamaswa ayandi magambo ahetswe nayo ubutwa rero oya turashize urebye icya gatatu gikomeye cyane nshaka kuvuga abagatolika aribo babyara ibi byose tubona ikiruhuko ntabwo bakihaye bakiri itorero ry'umwami
baji hawe nandisi bayi hinga kwa ni dini idini ryande idini rya abayuda icyakabiri bahikagwa n'ubutware ari bo bwami bwa Roma icyitonderwa hariho alliance ubumwe bw'aba Roma n'abayuda icyo niyo mpamvu bahurijemo bakarwanya na Kristo kandi bari baremeye kumugaragara yuko umwami wabo batangira umusoro ari Kaisari undi wazaga yita umwami niyo bamurize ubwabo babwiye na Pilato barambwiye ati kwandika ngo umwami w'abayuda kumvaga kibakuje isoni ahubwo wandike ngo uwiyise umwami w'abayuda kugira ngo bitazagera ni Roma noneho bakabica babakora yuko bavuze yuko bafite undi mwami wabambwe ahubwo uwiyise ariko Pilato arambwiye ati yewe ntabwo ari umumategeko njye nanditse ibyo nanditse kuki yabikoze umwuka wamuhase kugira ngo kibashije yuko bica umwami nyawe hanyuma rero turangije kuri iyo ngingo mugeze mwaka arabizi abadive barabakushya amategeko amateka muri 325 ariko cyane cyane precisely muri 321 umwami w'abami Constantino tariki zirindwi z'ukwezi kwa gatatu yashyizeho icyemezo kidakuka kivuga ko umunsi w'icyumweru umunsi wa mbere y'iminsi irindwi umunsi umwami wacu yazukiyeho umunsi wa ikiruhuko nyine wagitanze umwami w'abantu kibaye kibwami tegeko ry'ubwami ubu turuhuka twebwe abagaturika turuhuka ku munsi washyizweho n'inyamaswa abadive baruhuka ku munsi bahawe n'inyamaswa kubera ko twebwe abakristo ntabwo tugira umunsi wo kuruhuka w'umubiri icyo ni cyo mbwira abantu bose ariko ntabwo bajya babyumva bityo rero for example in China dufite abakristo bagera kuri 250,000,000 ntabwo baruhuka umunsi wari wose kuko nta nubwo bigaragaza ntabwo n'imisaraba bayishyira ku rusengero ariko Imana irabazi bakorera Kristo mu ibanga bahigwa bakagirirwa nabi ejo umuntu yarambwiye ati eba mbabarire nawe ushaka kunyisha Bibiliya unyisha hafi naho akazi ko nkorera aho kari uzigwa ruhansange kandi abishaka ariko arashaka no kubatizwa ariko jyewe ngiye kure n'akazi cyangwa abashinwa bankoresha kandi basigaye bafite akazi babimenye yuko nubahiriza ibya Yesu banyirukana ku kazi ntabwo namu nigeze mubwira rigende babwire ko wizera Yesu Kristo bakwirukane ubura muhamije ntabwo ari bwo buryo ariko bikorera mu ibanga kuko bira turayizi yuko hari habigishwa ba Yesu Kristo mu ibanga abigishwa barimo na Nikodemo yes kandi yakoresheje ubwenge mu Bayuda babwira ati igihe yarengeraga abantu aburya abakristo yarabarengeye Nikodemo cyane kandi ari afatanyije ari kumwe n'ababandi ariko yari umwizere we mu ibanga arabwo ataba abantu inzira yabo niba atari y'ukuri mubareke tuzabibona atanga ingero z'abitwaga abayuda bari barabayeho bayobeje abantu bagapfa ariko abantu n'abari abantu b'imana koko mwirinde mutasanga mu rwanya tukirwa imana aho rero nugaragaza kwizera afite Yesu so rero abandi bo ntibari babyitayeho ntibari banabizi bari aho ngaho bayoborwa n'inda zabo so rero ndangiza ndashaka kugira ngo mbabwire ko ndagira ngo arukiraho twebwe abizera twebwe abigishwa ba Yesu Kristo ikiruko cyacu ntabwo ari cy'umubiri nicyo mu buryo bw'umwuka mbere dutabari mu bihugu by'abayisilamu abari mu bahindu ndabazi abari mu bushinwa ndabazi ni bene data bizera umukiza kandi bazajya mu bwami bw'Imana nta munsi wo kuruhuka bagira kuko ikiruhuko gitangwa n'inyamaswa aho twari butwarize so rero muri make iki twisabato ntumvikanaho n'abadive naho gishingiye wenda tuzagikomerezaho murakoze okay pasteur avuza amagambo menshi kandi akomeye ikintu kimwe navuga pasteur wongera usuzube neza kutari ikigande kubijyanye n'itegeko rya kane ry'isabato yego ndabona uri ikigande icyo nsaba Ayaron TV no kuzemera ko dukoresha ibihamya byo mu byanditswe byera nubwo wavuze uti tuvuga amagambo menshi uzayihanganire kuri iyi ngingo kuko wumvise ko ari ibintu biremereye cyane isabato icyo mbwira abantu b'Imana baduteze amatwi ntabwo yahawe Abisirayeli isabato yatangiranye n'umuntu akibaho umuntu yahawe isabato ataranacumura ntabwo isabato ifitanye isano n'ikibazo cy'icyaha n'urwibutso Imana yashyizeho ngo twibuke yuko turi ibiremwa kimwe cyo nshaka kuvuga nsorezaho ko igihe cyagiye ni iki ngiki muri iki gihe
by'umwihariko guhera mu kinyejana cya cumi n'umunani cya cumi n'icyenda isi yahagurukiye kurwanya Imana haduka ibyigisho bijyanye na evolution kurwanya yuko umuntu yaremwe n'Imana sibyo abantu rero nitubona Satani yibasira isabato nk'ikimenyetso cyashyizweho muri Edeni cyakitarabaho ko dufite inkomoko ko ari mbega isabato njyewe ikinyibutsa ni identity yanjye ntabwo navuye mu busa nk'uko abantu babitwigishije nibwa ko umuntu wese wageze mu ishuri mu mwaka wa gatandatu primary yahawe ubwo buruzi bw'ibaburoni yuko twavuye ku kutunyamaswa tugenda twihinduriza ariko Imana yari yashyizeho iki kintu ngo tujye tuzirikana ko ariyo muremyi wacu nk'uko ubutegetsi bw'isi bujya buzirikana ama independence ubutegetsi bw'isi bukazirikana igihe bafatiye ubutegetsi ntabwo nshaka gutanga ingero ntabwo nje muri politiki niko n'Imana yashyizeho umunsi ngaruka cyumweru wo kuzirikana yuko ari ifite ububasha nk'umuremyi w'ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko ibyo ngibyo ndi kuvuga byanditse mu itegeko bwaryo riravuga ngo ubuke kweza umunsi w'isabato mu minsi itandatu ujye ukora n'ibindi kubera iki kuko ari we Uwiteka yaremeyemo imirimo yayo yose ijuru n'isi ku munsi wa karindwi ikaruhuka nicyo cyatumye umugisha uwo munsi ikaweza ubwo rero niba twirengagije icyo ukaba none uhamije yuko isabato twayihawe n'inyamaswa inyamaswa si icyo gihe yabagaho muri Edeni oya ahari tuzabisubiramo yeah. Arakoze nyirabuye kandangirize rimwe ibyo avuze byose ushobora kubisubiza ariko igihe kirarangiye reka rero tuzabona akanya tubigane twitonze Imana ibahe umugisha hanyuma mu gusoza mu bintu nifuza buriya akeshi y'abantu mu kuganira ikintu mwatangiriyeho cyari ikintu cyiza kuko mwakoreshaga Bibiliya gusa iyo rero Bibiliya mugezeho muzirambi kasi ugasanga buri wese asazana ibye urumva buri wese akazana ibye undi akazana ibye ahubwo ubutaha ubanza ngiye nzazana n'abasomera hari njye uzaza ubasomera kubera ko ahantu musizemo confusion n'abadukurikiye nuko urangije wowe ugaragaza uburyo ufata isabato uyu we arangije abihamya akwise ikigande ariko yaramaze kutwereka yuko we ni ne w'iyo mirongo yose yisomeye niyo mpamvu navuga ngo ntimujye mu bindi ahubwo ahantu ariho muguma niba isabato yiswe ikimenyetso ikagaruka mu itegeko ariko mukaba muri ya mategeko Bibiliya Yesu abigaragaje ko yose yuzurira mu ijambo rimwe gusa urukundo yego mukaba musa nkaho mwagiye inyuma n'undi akagiye inyuma ahubwo agahita agaruka kuri bwa buheza nguni n'undi buheza nguni niwo itagira ikibazo kandi nanone hoya mugaruke nyine aho hantu ariho mwicara gusa murebe kubera iki ese Yesu ibyo yavuze ntabwo ari byo Pawulo ibyo yavuze ntabwo ari byo ihangane gato kuko ngiye kenshi yo kuvuga mba nifuza ko ya Bibiliya ariyo tubamo niba udusomeye uti Yesu aravuze ngo ni amategeko abiri ayandi yose ayo ntabwo havuga ngo wuzure yaravuze ngo nta rindi tegeko rirushaho gukomera niko yavuze wahisomeye none na Pawulo arongera aravuga ati kandi ya mategeko yose yuzurira kandi mu rukundo mu ijambo ryitwa urukundo urumva kuhita mujya inyuma y'ibyo nanone niho uhita ubona hari ikibazo ahubwo mugaruka aho hantu muri kuki ahantu tutahahuza kandi twumva byumvikana neza sinzi niba hari n'ijambo ngiraho ndashaka kuvuga ijambo rimwe maze kuvuga ko Satani yanga isabato kuko ari ikimenyetso kigaragaza ubutware bw'Imana umuremyi ahanganye nayo kuko buriya ntabwo duhanganye na Imana ihanganye na Satani kuruta uko duhanganye na Satani sibyo twebwe turi ikibuga kiniraho Satani rero ahanganye n'urwibutso rwibutsa abantu yuko Imana ibaho aricyo sabato icya kabiri ni nacyo nabajije Pasteur Musisi nyitangira ndamubaza nti kubera iki andi mategeko yose tutayafiteho ikibazo iyo yabonye ubona asohorera mu rukundo rw'Imana ariko itegeko ry'isabato byagera mu rukundo rw'Imana isabato oya ntabwo yirimo icyo nicyo kibazo ubundi gihari andi mategeko yose ko dukoze urutonde rwayo tugasanga asohora mu rukundo rw'Imana isabato ni gute idasohora mu rukundo rw'Imana dusoze tuvuga ngo ubutaha tuzakomeze ahubwo noneho Pasteur utwereke uyu munsi isabato icyari cy'uyu munsi
uyu nguyu we ari ku isabato y'ikimenyetso cyo mwiremwa wowe utwereke uyu munsi isabato yariyo yuzura muri rwa rukundo rw'Imana kuko hari ikibazo nifuza kubaza Eric ariko kuko igihe cyatujyanye wenda sigama bana matsiko ni ikibazo cyo kubaza ese ko Yesu yashoza avuga ngo ni gukiranuka kwanyu bikutaye tukwabanditse nuko abafarisayo muzinjye kwabwo mwijuru ugahita utwereka ko ahubwo abafarisayo hari ibyo bicaga wenda baratukanaga kuko ibitotsi byajemo hazamo no kwica hazamo no gusambana ngo Yesu yarayavuze aho ngaho muri Matayo ese itegeko ry'isabato baryubezaga cyangwa naryo bari bararyisha kuko impamvu nuko ku isabato Yesu yabaga ari mu masinagogi ni itegeko bubahirizaga none Yesu ahisa bafata rwa ngo abwira abigishwe ngo gukiranuka kwanyu ni kutaye tukwanditse nuko abafarisayo kandi isabato barayubahirizaga wenda bakaba bakwica biriya bindi sibyo ariko nabwo nanone ntiwanamenye wabayubahirizaga ikibazo ushaka kubaza ari ikibazo ese isabato nabo iyo bari barayishe byararangiye niba barayubahirizaga se kuki Yesu avuze ngo abigishwa bindi batagira gukenduka kuruta uko abanditse nuko abafarisayo murakoze yeka nagize mvuga ngo hari ijambo tureze ngo ntabwo dukoresha bibiliya twarimo dusozera niyo mpamvu bibiliya twazikoresheje kandi twari twazikoresheje mbere ahubwo nukugaragaza yuko ikibazo nuko no mu mitima yacu rwose zikoresheje ariko ntabwo zari zashinga ibiriro mitima yacu kugira ngo dukoresha kuko biriya rwo utayikoresheje ni ijambo riba rikwanditse mu mutima hanyuma rero nicyo tuzakurikizaho ubutaha yewe waruvuze ku bafarisayo harakantu kunyibukije burya amategeko yose barayicaga usibye iry'isabato yes kuko kubeshya nta kibazo cyari kirimo no kwica nta kibazo kirimo Yesu bamaze kumwica barava muti mugire vuba umuvane hehe hariya kuko isabato rahita igiye guhita itangira ubwicanyi ntibaburebye ariko barebye isabato oya ni ikizira haraho gituruka ariko Imana yo mu ijuru tuzareba umwana aravuze hari ijambo avuze kandi rikomeye aravuze ngo Satani ntuhere arwanya isabato kandi za Amerika ko nanone kugarura isabato kuba ari iyobora ari ukora kwa Satani kuko n'ubundi kwakoraga mbere isabato y'umubiri ikaba ari ruta isabato y'umwuka ari nayo mpamvu ariho ruzingiye tuzabona n'icyo gihe katwe kutinda tubohorane ya kandi Imana ibaho umugisha mbo reka tubashimire cyane Eric turagushimiye kubwo kwitabira cyangwa ubutumire bwacu na pasiteri ku mwanya wawe wafashe munini cyane ukatanga ibiganiro kuri Aeroni ndetse mukagana Eric Imana ibaho umugisha kandi ibituba tuganira abadukurikiye bane babo babyumva cyane kurenza twebwe turimo turabiganira bazagenda batanga na comment badugisubizo mu gusoza rero sinzi niba wenda ku minota imirashira adresse buri munsi vuba na vuba kugira ngo uwaze mu kiganiro agahita agira icyabaza akibabaza ya urakoze ariko reka nk'umukoro pasteur ikiganiro cyaryoshye mwihangane ndagira ngo bitazamutungura mubajije gutandukanya isabato n'umunsi w'isabato yego itegeko ravuga ngo wibuke kweza umunsi w'isabato wakongera gushimangira ku isabato agashimangira isabato nka Kristo ubwo nabyo tuzabiganiraho ya urakoze rero warumbajije adresse nakomeje kubivuga adresse yanjye kuri telefone mbarizwa kuri 0786 8073 0747 iyo telefone iba kuri WhatsApp kaba ndetse kwa wanayimpamagaraho icyakabiri nanjye mfite YouTube channel yitwa Gena Yesu Ministry ushobora kuvanaho amakuru menshi aruta yo twatangangaha witeka ba umugisha ya Imana iyo mwijuru ishimwe amazina nanjye ni Pastor Peter Musisi ko konko mbyumvise umaneka kuri 0788 50 56 76 diaspora bashyiraho kamenyetso yo guteranya bagashyiraho 250 bityo bagashyiraho 788 50 56 76 icyitonderwa ibyo byose babwiboneka no kuri WhatsApp murakoze rero Imana ibahe umugisha urubuga nanjye mfite urundi rwitwa Pastor Peter Musisi official nawe warujyaho kurujyaho wandika PL cyangwa PR dot Peter Musisi official hari inyigisho dutanga zigamije gukura abantu mu buyobe bwazanywe n'amadini murakoze rero Imana ibahe umugisha ya turabashimiye cyane reka dushimire umuntu wese warufasha akanya kuri iki kiganiro tumusaba kwamamaza ubutumwa bwiza asharinga hanyuma mu gusohoza pasiri wadufasha gusenga buhoraho Mana yacu dukomeje gushima izina ryawe turagushimye nkushimiye ku bwanjye ko wandinze ukangeza uyu munsi nkushimiye ku bwa Eric yanyuze ahantu haruhanyije nkurikije uko yaje
bakure cyane ubimuhera umugisha kuba afite ishaka ryo kugira ngo duhurire hanga ahushimira cyane rero kubwa Jarik uko nawe ayobora ibiganiro yitanze nawe umuntu umugisha kandi uturinde imirimo y'umubiri ibitekerezo aho gutuzuze gukiranuka kwa Kristo muri twe yaho dukora umurimo wawe neza abazumva bino biganiro batazabibonamo impaka ahubwo bazabona mu guhugurana kugira ngo umwuka wera bari we wemeza uzakurikira wese bityo arokora ubugingo bwe tubyambarije mu izina ryawe Kristo Yesu umwami wacu amen reka tubwire abadukurikiye ngo ikiganiro nakagaruka ubundi mukomeze kugira ibihe byiza azatujyana muri amazu meza yaduteguye nitugerayo tuzahora turiri zaba kumwe na Eliya zaba kumwe na Abraham tuzahora